kubera guhunga mama. Nahunze mama njya gushaka umugabo, ndi umwana muto mfite imyaka 14 rero nashatse umugabo. Umugabo ntiyandambagije, nta nubwo yankunze cyangwa mukunde, ahubwo mama yankwereye igitabo cy'ibijumba njya mu isoko. Tugeze mu isoko hahita haza umuntu w'umugabo arambwira ati ngwino nguha akagage. Ndagenda akagage ubwo nukuvuga ngo yanguriye icupa ry'ikigage ndakinywa, nsanga ari kumwe n'umuntu w'umudamu arambaza atese urya agatabi? Nindya agatabi. Nari ubugoro mfite imyaka 7, nanywe itabi ryo mu nkono mfite imyaka 7, mfite imyaka 8 nari mfite inkono y'itabi yindi y'urujigo nari nyifite. Ndaharanywa itabi nijoro kugira ngo nsinzire kubera umubabaro. Ngewe natangiye kubabara ndi umwana cyane, kandi ndi umwana sinigeze nseka, sinigeze nishima, nize guseka ari uko nkijijwe. Nagize amahirwe rero yo guseka numva ndibohoye bana nishima. Mvutse ndi wa mbere rero mvuka barantanze kuri Nyabingi. Urumva muri make mvuka ndi wa Nyabingi. Nyabingi rero zarangerageje cyane, asanze wacu bakorera satani cyane, bafite imirima ya za Nyabingi. Twahingaga imirima ya za Nyabingi, twahingaga amashaza ya Nyabingi, tugahinga amasaka ya Nyabingi. Kandi Nyabingi z'iwacu zari zifite imbaraga cyane, kuko iyo wibeshyaga ukajyana nk'amasaka mu isoko utayasabye Nyabingi nta muntu wayaguraga, nta n'uwakubazaga ngo nangahe. Ubwo watahaga utagurishije nta n'ukubajije. Ndibuka ndi umwana, mbere y'umuryango wacu hari akazu gato. Ako kazu rero twajyaga tukanuramo ibintu by'ibikoresho, twakwanuramo nk'amasuka. Wazajya gushaka isuka ugira ngo ujye guhinga, wagera imbere ya kakazu ugahita uhagarara imbere y'akazu ukavuga ati narenje gutira isuka. Ubwo nyine nta muntu wagusubizaga, ariko wayikoraga wowe wayitiye. Ubwo nyine ukayikuramo ukagenda ukajya guhinga. Wajya kuzana inkwi muri ako kazu ukagera imbere yako nyine ukavuga ati narenje gusaba inkwi. Ubwo nyine inkwi ukazifata ukazijyana. Ubwo buzima rero nabyirukiyemo, mbyiruka mbese baranyeretse ko Nyabingi arizo zikomeye mu rugo rw'iwacu. Ndamubwira nje kubwiriza ubutumwa hano mu isoko, njyanye Bibiliya. Arambwira ati ariko hano hari umuntu watunaniye, reka tumukuzanira bari ubwiriza. Bazana rero umuntu nabonaga umeze nk'umusaza nawe wambaye ibirenge. Ndumva rero nambaye udukweto kuva umunsi mbatizwa, sinongeye kubura inkweto. Araza ageze imbere yanjye, ntangira kumubwiriza. Ararimo anywa itabi, mubwira ko Yesu agira neza. Hashize ibyumweru 2 rero Imana irambwira ati ngiye kumva numva ijwi. Irambwiye ngo Foromina ndavandi karame. Irambwira ati rero uriya muntu wabwirije ubutumwa niwe mugabo wawe. Ndavuga nitoka dayimoni mu izina rya Yesu. Ndi umukristo, mbese ntangira guha Satani ubuhamya n'abandi ngewe ndakijijwe, ndi umukristo, ntarari ry'abagabo mfite, witonde Satani. Urumva nyine Imana iranyihorera. Ikaze inshuti za Nkunda Gospel mwese mudukurikira umunsi ku munsi. Dushima Imana ikibarinze natwe ikiturinze muri ibi bihe bikomeye byugarije isi. Nkuko mubimenyere mu biganiro byacu, nubwo wenda habashize iminsi tutabonana kubera namwe kondisiyo muzi turi gukora muzigoranye, ariko nyine twishimiye kongera kwakira abavuga butumwa, batanga buhamya, abakozi b'Imana batandukanye cyane kuri rwa Nkunda Gospel, kandi mukunda namwe mwishimira kureba buri munsi. Uyu munsi turi kumwe n'umuvuga butumwa, turi kumwe n'umumama ufite ubuhamya bukomeye cyane bw'ibyo Imana yamukoreye mu buzima bwe. Ndagira ngo mbararikiye gukurikirana natwe guhera ku ntangiriro z'ikiganiro kugeza ku mpera zacyo. Reka atangire twibwiraho gatoya cyane, ubundi adusengere twinjire mu buhamya bwe. Imana imuhereze umugisha cyane. Amen. Yesu nashimwe. Mazina yanjye nitwa Nyiragwiza Philomene, uzwi ku izina rya Mama Manuel, niryo rizwi cyane. Ndi umukristo w'inyarugenge, ndakijijwe, umukozi w'Imana, ntuye mu Gasyata, asigaye Yesu aduhana umugisha. Turagushimiye mukiza mwiza, Mana nkurikiranuka, Mana y'icyubahiro. Izina ryawe niryubahwe, pfukamirwa habwe icyoro himbazwe, misi no mu ijuru shyirwe hejuru kuko uri umwami. Turagushimiye cyane ko wabanye natwe iminsi yatambutse. Turagushimiye ko waturinze ndetse warinze
n'aba banyamakuru, iryo ni ishimwe rikomeye cyane. Warakoze n'ubihimbarizwe muri aya masaha mwami. Habayeho umwanya wo kugira ngo mvuge ibyo wankoreye. Ndabizi neza ujya ukunda abantu baguhamya, ujya uvuga ngo umuntu natinya kuguhamya akiri mu isi mu bana b'abantu, nawe ntuzatinyuka kumuhamya imbere ya data. Rero nje kuguhamya, ndasenze ngo unyambike imbaraga mu izina rya Yesu Kristo, kandi ndasenze kugira ngo ubuhamya ngiye gutanga buzagira umumaro ku muntu wese uzabwumva, kandi umuntu wese uzabwumva buzagira aho bumuvana bugire naho bumugeza. Kandi umuntu wese uzabwumva azumve kuri Imana ishobora byose, Imana yica igakiza, Imana ishyira ikuzimu ikanavanayo, Imana ijya ivana abatindi ku cyavu ikabazamukana ikabicazanya n'ibikomangoma. Izina ryawe nirihabwa icyubahiro. Ndagushimiye kugiye kumfasha, kandi ndagushimiye Mana kugiye kunkoresha iby'ubutwari. Izina ryawe nirihabwa icyubahiro mu izina rya Yesu, amen. Rero ngiye kubaha ubuhamya mbabwira iby'Imana yankoreye, mvuga aho Yesu yankuye, ndetse ngerageza no kubabwira naho ngejeje uyu munsi. Mbere na mbere rero yuko ntanga ubuhamya cyangwa mvuga imirimo y'Imana, aho Imana yankuye, ndabanza nsome ijambo ry'Imana. Ndabanza nsome ijambo ry'Imana rijyana n'ubuhamya bwanjye. Ijambo ry'Imana rijyana n'ubuhamya bwanjye riri mu gitabo cya mbere cya Samweli, ibice byaho 2, umurongo wa 6 n'uwa 7 n'uwa 8. Haravuga ngo Uwiteka arica kandi agakiza, ashyira ikuzimu kandi akurayo. Uwiteka arakenesha agakenura, acisha bugufi agashyira hejuru. Akura abakene mu mukungugu, ashyira hejuru abatindi abakuye ku cyavu, kugira ngo bicarane n'ibikomangoma, baragwa intebe z'icyubahiro. Kuko inkingi z'isi ari iz'Uwiteka, kandi nizo yayishinzeho. Amena. Yesu nahabwa icyubahiro. Aya ni amagambo ajyana n'ubuhamya bwanjye. Ubuhamya bwanjye, aya magambo nayahawe maze umwaka nkijijwe. Nari ndi mu nsenga, ari nijoro ndahantu ndi kunihereranye n'Imana. Hanyuma ndasenga, ngejeje nijoro imvura iragwa iranyagira nyinshi. Imvura irimo igwa, numva muri iyo mvura ijwi ry'Imana rirampamagaye, rirambwira ngo Fromina. Nditaba. Nari naramaze kwitaba, kumenya ko bitaba karame, ko genda umupagani sinari ko karame baho. Iwacu mu rugo nta karame yahabaga, twari dufite ukuntu twitaba ye n'ikisi, nuko twitabaga. Ariko muri Yesu ngezemo sanga bitaba karame, nabyo njyambishimira Imana. Iryo jwi rero rimamagaye rirambwira ngo Fromina, ndaguhamagaye kandi ndashaka kuzagukoresha iby'ubutwari. Iby'ubutwari rero ntabwo nari nzi ibyo ari byo, sinari nzi iby'ubutwari ibyo ari byo. Birambwira ngo kandi mu gitondo uzinduke ujye ku rusengero, hanyuma umuntu uzahasanga uzamubwire agusomera amagambo ari muri Samweli wa mbere, ibice 2, umurongo wa 6 n'uwa 7 n'uwa 8. Ariyo magambo nsomye mu gitondo. Rero narazindutse ngeze ku rusengero, masanga umudiyakonikazi, ndamubwira ninsomera amagambo ari muri Samweli. Arayasoma, asomye ndamubaza ese ubwo Imana ishatse kumbwira iki? Arambwira ati by'Imana ishatse kubikubwira nge ntago mbizi, nubimbaze, ariko ubwo hari iki ishatse kukubwira. Naratashye rero, ngeze mu rugo nkomeza kwibaza amagambo Imana yashatse kumbwira, numva ntabwo nyumva, ariko uko bucya nuko bwira ngenda ninjira mu mugambi w'Imana yambwiye muri iri jambo. Yesu nahabwe icyubahiro. Aya magambo rero yavuzwe n'umugore witwa Hana, kuko hari igihe yarababaye cyane, ariko birangiza aseka. Kristo Yesu nashimwe. Rero nahamagawe ndi umugore w'umusinzi. Nge nanywaga inzoga cyane, nanyweye inzoga kandi bikomeye. Nanyweye inzoga, ariko natangiye kuzinywa kubera umuruho, nararushye cyane. Natangiye kumenya ubwenge, sanga ndindushye. Mama yari yarabuze urubyaro. Hanyuma igihe kiza kugera, bakorera ibigirwamana. Ibyo bita za Nyabingi. Bahiga imihigo, babwira Nyabingi ko niba byara umwana wa mbere azaba wa Nyabingi. Ngira rero mvuka ndi uwa mbere. Mvutse ndi uwa mbere rero, mvuka barantanze kuri Nyabingi. Urumva muri make mvuka ndi uwa Nyabingi.
Nyabingi rero izi zarangerageje cyane, asanze iwacu bakorera satani cyane, bafite imirima ya za Nyabingi. Twahingaga imirima ya za Nyabingi, twahingaga amashaza ya Nyabingi, tugahinga amasaka ya Nyabingi. Kandi Nyabingi z'iwacu zari zifite imbaraga cyane, kuko iyo wibeshyaga ukajyana nk'amasaka mu isoko utayasabye Nyabingi nta muntu wayaguraga, nta n'uwakubazaga ngo nangahe. Ubwo watahaga utagurishije nta n'ukubajije. Twageraga rero n'amatungo iwacu, ihene zikaba zifite Nyabingi wazo, intama zifite Nyabingi wazo, ku buryo papa yajyanaga nk'intama mu isoko ntihagire umuntu uyigura atabanjije guca kuri Nyabingi. Ndibuka ndi umwana, mbere y'umuryango wacu hari akazu gato. Ako kazu rero twajyaga tukanuramo ibintu by'ibikoresho, twakwanuramo nk'amasuka. Wazajya gushaka isuka ugira ngo ujye guhinga, wagera imbere ya ka kazu ugahita uhagarara imbere y'akazu ukavuga ati narinje gutira isuka. Ubwo nyine nta muntu wagusubizaga, ariko wayikuraga wowe wayitiye. Ubwo nyine ukayikuramo ukagenda ukajya guhinga. Wajya kuzana inkwi muri ako kazu ukagera imbere yako nyine ukavuga ati narinje gusaba inkwi. Ubwo nyine inkwi ukazifata ukazijyana. Ubwo buzima rero nabyirukiyemo, mbyiruka mbese baranyeretse ko Nyabingi arizo zikomeye mu rugo rw'iwacu. Muri make rero aho ngaho iwacu naje kugira ingorane, ababyeyi baranyanga. Mama ntiyigeze ankunda mu buzima, namenye ubwenge nsanga mama nyanga kubera za Nyabingi. Rero mama yaranyanze ku buryo nabyirutse mbabaye, ndi umunyamibabaro igihe kinini, kubera ko mama yatinze kubyara. Yajyaga ntuka ibitutsi akambwira tuzapfa utabyaye. Ndashima Imana ko nabyaye, Imana yo mu ijuru ntihabwa icyubahiro. Murumva rero mfite abana 4, mfite umugabo. Ndashima Imana ko imivumo bagiye bamvuma kera yose yafashe ubusa, izina ry'Uwiteka nirihabwa icyubahiro. Mu bwo buzima rero bwari bukomeye cyane, nari nzi ko ntazabyara, nari nzi ko ntazagira aho kuba. Mama yajyaga mvuma akambwira ati isi yose uzayimaza amaguru, uzagenda isi yose uzajya uyigenda uyimaza amaguru. Ubu rero tuvugana singenda n'amaguru n'ahandi ubu nateze. Urumva nyine imivumo yo kwa mama ntabwo ariyo yafashe intera, ahubwo nageze muri Kristo Yesu. Yesu arabihindura, Imana ntihabwe icyubahiro. Ubwo buzima rero nabubayemo butuma nshaka umugabo ndi umwana. Kubera guhunga mama, nahunze mama njya gushaka umugabo ndi umwana mutoya mfite imyaka 14. Rero nashatse umugabo. Umugabo ntiyandambagije, nta nubwo yankunze cyangwa mukunde, ahubwo mama yankwereye igitabo cy'ibijumba njya mu isoko. Tugeze mu isoko hahita haza umuntu w'umugabo arambwira ati ngwino nguha akagage. Ndagenda akagage. Ubwo nukuvuga ngo yanguriye icupa ry'ikigage, ndakinywa. Nsanga ari kumwe n'umuntu w'umudamu, arambaza atese urya agatabi? Nindya agatabi. Nariye ubugoro mfite imyaka 7, nanyweye itabi ryo mu nkono mfite imyaka 7, mfite imyaka 8 nari mfite inkono y'itabi yayindi y'urujigo nari nyifite. Ndaranywa itabi nijoro kugira ngo nsinzire kubera umubabaro. Ngewe natangiye kubabara ndi umwana cyane, kandi ndi umwana sinigeze nseka, sinigeze nishima, nize guseka ari uko nkijijwe. Nagize amahirwe rero yo guseka, numva ndibohoye, Imana nishima. Rero nagiye gushaka ubwo buryo. Umugabo yamaye inzoga, iryo cupa ry'ikigage, ndangije ahita angurira umwenda mu isoko arantwara. Ndagenda sanga wa mugore wamuhaye ubugoro n'umugore we. Umugore yaranyakira, maze kurya umugabo arambwira ati guma njye gutira akazu, atira inzu ku muturanyi we, njya kuba umugore mfite imyaka 14. Nyuma rero yo kuba umugore, mu gitondo yarambwira ati byuka ugenda ujye kwa mukeba waguhe ubwatsi bw'ikirago, ubohe ikirago uzajya wirosa. Rero nagiye mboha ikirago nzajya niyorosa. Cyumweru nari nyujuje, nujuje ikirago. Ndababwira cya kirago nacyujuje. Arambwira ati none ejo nzakubakira inzu. Yanyubakiye inzu rero yubakishije ibyatsi kuva hasi kugera hejuru. Yarasakaye nyine hejuru no hasi hose hakikiza ibyatsi, ankorera urugi rw'ibyatsi. Muri make yafashe ikiba cy'ubwatsi kinini arahambira ashyira mu muryango hagati. Arambwira ati Forumina rero ntuzajya ushaka kujya ahantu iki kiba cy'ubwatsi ujye ugishyira hano mu muryango, nta mbwa izinjira mu nzu yawe. Nujya no kuryama ujye ugishyira hano mu muryango, nta mbwa izagusanga mu nzu. Muri make iyo nzu niyo nabayemo ndi umugeni, yubakishije ibyatsi kuva hasi kugera hejuru, nta cyumba cyari kirimo. Ubwo hari harimo aho nshyira ibyatsi nyine nzajya ndyamaho,
yorosa cya kirago nujuje, imbere yaho hari iziko, hirya y'iziko n'ahantu natereka akabindi k'amazi, inzu ikaba irarangiye. Muri make rero nayimazemo icyumweru. Nyuma y'icyumweru amisuka arambwira ati ngwino ujye guhinga. Amisuka nyine y'umujyojo yaguze nshyashya, aranshorera na mukeba wanjye. Tugeze mu murima arambwira ati rero wowe uraherera ahangaha, mukeba waherera sinzahinga mfite abagore babiri, wowe mwirwaneho ndigendeye. Rero ubwo narahinze birananira, naterura isuka nkumva sinkibasha, nayikubita hasi nice n'ibyatsi. Umugore mbona arahinze, ikivara kizamuye, nyine ngezeho numva ubwoba buranyishe. Bonyishe rero mfata ya suka nyishyira ku rutugu, ndirukanka ndataha. Ngeze mu rugo ya suka nyishyira muri ya nzu, mfata icyuma nahatishaga ibirayi ndirukanka njya mu kabande, ikibazo cy'ubwatsi ndongera ndikorera. Mama nyine agiye kubona ubona ndagituye, ubwo nasubiye iwacu. Nyine umugabo ntiyanyirukanye, nare yirukanye uko numvaga ntabishoboye. Ngera iwacu rero mama arambwira turagarutse, ndagarutse. Arambwira ati narakubwiye nta hantu uzaba, uzapfa ugenda, isi yose izakubone, mbese ntuzagira ikintu wigezaho. Mbese yaramvumaga imivumo yayindi iteye ubwoba. Ubwo rero agahinda karanyishe, umubabaro uramfata, mbaho ngaho iminsi mikeya. Bukeye mfata umwanzuro wo kujya kwiyahura. Rero nagiye kwiyahura, nabiraranye nabizindukanye. Ubu murabona ko ndi umugore mwiza munini, mbese ukwiriye. Ariko ubu nariyahuye inshuro enye nagiye mu kwiyahura, urupfu ruranyanga kubera ko Imana yari ifite umugambi. Ndashima Yesu kuko yari afite umugambi. Yesu nahabwa icyubahiro. Nagiye rero kwiyahura, ndazinduka kare, ndavuga nireka ngende niyahure, kuko ikindi gihe najyaga niyahura habona. Ndavuga ngiye kwiyahura hatabona, kuko iyo niyahuye habona abantu bakambona bamvanamo. Niyahuye inshuro ebyiri bamvana mu uruzi nanarumize bakarundutsa nkaruruka nkongera nkabaho. Iyo nshuro ya gatatu rero narazindutse njya kwiyahura mu ruzi. Ndagenda ngeze ahantu hamanuka hajya ku ruzi, ngeze hafi y'uruzi, n'uruzi bita Kanyaru, mvuka muri Nyaruguru. Ngiye kumva numva umuntu aravuze ati Fromine urajya he? Ndebye mbona n'umuntu tuziranye, ariko ubwo niyo wabonaga hari mu gasezo, nsanga n'umuntu tuziranye. Arambwira ati rero ndakubonye numva sinareka ngo ugende. Ndavuga ngiye muri komine Kibeho, ariko komine Kibeho ntayigeze ibaho, reka ahubwo habagaho paruwasi Kibeho. Ariko nyine narabeshye, nyine numva nditabaye. Ahita ambwira ati nanjye giye Kibeho tujyane. Muri make rero twajyanye Kibeho, Kanyaru ndakambuka, yari yikoreye inkangara ndayimutwaza, turagenda tugera Ikibeho n'ubwa mbere nari mageze, kuva nabaho nari ntaragera Ikibeho. Arambaza atese Ikibeho ugiye kwande? Mpita nongera ndamubeshya, ndamubwira ni nyine hano Ikibeho ni hari umuntu twasezeranye yuko tuzahura hano Ikibeho, none ndamubuze. By'ukuri Ikibeho sinari mazi. Amahirwe nagize nta telefone zari ziriho, wenda ngo mbaza ati nta nomero ugira ngo muhamagare. Ubwo nyine yahise ambwira ati tujyane aho ngiye, hanyuma batwakira. Tujyane rero ahagiye, baratwakira. Nijoro barabaza batese uyu mwana ni ukwandi? Ati nyine ni ukwa kanaka, yari afite gahunda yo guhura n'umuntu hano Ikibeho none yamubuze, niyo mpamvu tuzanye ahangaha. Ariko by'ukuri burya gihe nari nzi ko ndimo mbeye. Arambwira ati noneho rero guma ahangaha tuzakwishyingirire. Ubu rero mpita nguma aho ngaho, hanyuma banshyingira umugabo umusore. Noneho numva mbere nari nashatse umugabo ufite undi mugore, banshyingira umusore. Noneho umusore rero turabana, tubyarana umwana w'umukobwa. Maze kubyara mfite umwana w'ukwezi kumwe, wa mugabo ahita asara, aba umusazi. Ubwo nyine turirukanka tujya mu bapfumu. Ngewe ibintu by'abapfumu nari mbizi cyane, ko nari narasanze mvukana ntangira kumenya ubwenge. Nari nasanze papa ari umupfumu aragura. Ubwo rero nari nzi kuraguza, kandi nifite n'amasezerano y'abapfumu ko nzaba nanjye umupfumu. Nari mfite amasezerano ko nzaba umupfumu ukomeye cyane. Bajyaga bambwira ko nzaba umupfumu, nkaragurira indagu yitwa intare, mbese ngo nkajya nikunkumura abantu bose bakigirayo. Abapfumu rero buriya bari barabonye ko wenda muri gihe hazabamo intare, ariko bayoberwa iyo ariyo. Intare bavugaga ari intare yo mu muryango wa Yuda. Yesu nashimwe cyane. Haleluya, haleluya. Kandi intare yo mu muryango wa Yuda uzacunge neza, iyo yivugiye mu muntu abantu bose bagira gute? Barahagarara. Imana nishimwe. Muri make rero
ayo masezerano nari nyibitseho mu bapfumu, barambwiye ko nzaragura nka umupfumu ukomeye uragura indagu yitwa intare nyine, ariko iby'intare ntaje kubimenya nyuma. Muri make rero habayeho guhura n'ingorane zikomeye. Umugabo amaze gusara yasaza nkubita cyane, narakubiswe inkoni nyinshi cyane. Hanyuma umuryango uza guterana, barambwira bati Floromina, umugabo yazakwica, subira iwanyu. Rero narahetse subira iwacu, yari yaratwitse ibintu byose, n'imyenda twambaraga byose yari yaratwitse, subira iwacu nambaye umwenda umwe. Ubwo rero ngeze iwacu byasabye ko nkena cyane, narababaye cyane bikomeye, narababaye. Noneho ntangira nanjye kujya njya mu bapfumu kuraguza, kubaza uko nabaho. Abapfumu rero bajyaga bambeshya cyane, nkagenda umupfumu kubera ko nta kintu nari mfite cyo kumuha, naragendaga umupfumu nkamubwira ni nzaguhingira, nkirirwa muhingira nawe akandagurira kubera ko nta mafaranga nari mfite. Abapfumu rero bakambwira yuko nzabyara abana benshi, barambwira tuzabyara abana benshi batagira umubare. Ariko ubundi mu busanzwe mu nda yanjye nabyayemo abana bane, nta wundi mwana nabyaye. Muri make rero abapfumu nari mfite amasezerano yabo y'ibinyoma, ariko igihe cyaje kugera mbona biranze, nambara ubusa cyane, ndakena kugeza ubwo igihe cyageze nagenda gutya mu nzira abantu bakambona nambaye ubusa, nambaye umwenda uracika kugera ubwo ucika no ku kibuno, abana n'abasore bandeba ku kibuno, umuntu mukuru akahareba, ntihagire n'umuntu ngirira impuhwe ngo avuga atakira umwenda wenda wo kwambara. Nta muntu wigeze angirira impuhwe. Ubuzima mbubamo, wa mwana agahora arwaye, yahoraga arwaye indwara ntazi umubare, mbese akarwara. Hari umumama umwe yajyaga ama amafaranga nkajya kumuhingira, kampa nk'ibiceri 30, nkavuza umwana, nkamujyana kwa muganga, nkahera kuwa mbere muvuza, kuwa gatandatu nkaba ya 30 ashizemo, wenda akaba arorohewe cyangwa niyorohewe, wa mama nawe nkazirirwa muhingira umubyizi wa bya biceri bye 30 yampaye. Ubuzima rero mbubamo, igihe cyajyaga kigera nkumva mbuze uko ngira, nkikorera amaboko, nagenze nijoro, nashatse urupfu ndarubura, nabwiye Imana ni nta rupfu rubaho, nta Mana narinze, ariko nafaga kuvana Imana nta rupfu rubaho, yirubaho ruba rwaranyanduruye, nambaye ubusa gukaraba birahagaze, sinongera koga. Nageze ubwo ndwaramaga guhera ku mano kugeza ku munwa, ndasadagurika umubiri wose, amaboko arasadagurika, mbese nkajya mva amaraso ku maguru, nkava amaraso hano ku bikonjo, mbura umuntu ngirira imbabazi, ndwara inda mu mutwe, abantu barambona ndwaye inda, ntihagira umuntu uvuga ati wenda uyu muntu tumubabarire, mbura umuntu nyogosha. Najyaga ngira gutya haza akantu kagashyuhe, nkagira gutya inda zicagase nk'igipfunsi, nkajugunya ku mutware imigi y'inda. Mbese ndagenda ndiyanga, numva nararangije, ndiyanga numva ndaniyakiriye ko ariko bimeze. Mare igihe cyaje kugera, nibuka umunsi umwe ari mu gitondo iwacu hazinduka umuntu w'umugabo, aranyitegereza, arambwira ati ariko akiri iki giceri basi ugende ujye kugura akagage hariya mu kabuga, ndabona umeze nabi. Amarere 10, icyo gicupa ry'ikigage ryaguraga amafaranga 8, ame 10. Ngeze mu nzira ngiye kunywa ikigage, bita nibuka ko rya soko bankuyemo njya kuba umugore bwa mbere, hari ibipira bihaba bigura 10 n'ibigura 5. Ndiruka nkareba ngura igipira cy'10 ndakizana, nkajya nyambara igipira, nkajya ngikenyera, ngahinga ngikenyeye. Mama yaramingishaga cyane, kandi yaramingishaga twava guhinga n'ibiryo by'umwana ntabimwe, nkajya kubisaba mu gasozi. Najyaga nsaba ibiryo by'umwana mu gasozi kenshi, hakabigengenda nageraho ngiye kubisaba, bakambwira ati tega amashyi, ngatega amashyi. Urushyi rumwe nkarumuha rw'udushyimbo, urundi rushyi ngashyira mu rukoma, ngashyira mu gihuru, akabigiye mu gitondo usanga imbeba zabiriye, ubundi ngasanga birimo zambabariye nyine nkabibona. Mbese ubwo buzima mbubamo, mama tugahinga ntuka, kambwira tuzapfera ubuza, akambuma ati pawacyo naziwe, yabati uzapfera ubi. Twajyaga duhinga, mama akazamukana amayogi 3, ugiye nkazamukana birakansiga, akagenda ntuka ibitutsa mvumagura. Mbese byari ibintu bikomeye ku buryo hari umunsi umwe yanshoreye tujya guhinga, nambaye cya gipira nyine isazi zigenda zindya,
nariwe n'isazi zarandiye, tukagendana n'isazi ahantu hose, nicaye hakaba hatonze umurongo w'isazi ahantu hose, mbese nariwe n'isazi. Urumva naheraga ku itariki ya mbere ntoga nkazageza ku ya nyuma y'umwaka, naroga ngatangira undi koga, sinarinzi ko bibaho, nagezeho mbese numva nabaye icyo ntazi. Ndangiza rero umunsi umwe tujya guhinga, duhura n'umupfumu aramaza ati ariko urambonera iri shyano rizabona ikintu ryambara. Umupfumu aranyitegereza, yitegereza na mama, twese aratureba, aravuga ati nyamara uyu muntu wita ishyano hari igihe kizagera akambara imyenda imwe akayisasira indi akayisegura, hanyuma kandi nawe uzajya wambara imyenda aguhaye. Nyine byavuzwe n'umupfumu, ntabwo mushyigikiye, yewe ndi umwana w'Imana, ni umupfumu nyine. Ariko ikintu cyantangaje, ubu mama yambara imyenda amuhaye. Bane tugire neza, ubu mama yambara imyenda amuhaye, ndetse ntabwo ari mama gusa, n'abavandimwe banjye ndabambika. Hari igihe bajya bansasa bakampamagara, wenda ntaheruka kubahereza akenda, akampamagara ati baba diyo data ati uzi ko wibagiwe umuhamagaro kubera ikizi, uzi ko udaheruka kuduha umwenda wo kwambara. Mbese baramenyereye. Mane tugirire neza, amen. Ndashima Imana nyaguhora ku ngoma, kuko itigeze yemera ko mfa ndi umupagani. Nari kujyana umubabaro, nyamvuga ni cyakora mwagize amahirwe, mbwira famiye yanjye mwagize amahirwe yo kuba narakijijwe. Iyo nza gupfa nakijijwe ari umudayimoni wanjye ntibari kumukira, ko nari mfite umubabaro uteye ubwoba. Sinajyaga nseka, iyo nashaka kwibohora nacaga imigani ku manywa, mbese nkaca imigani ku manywa ngo ndebe byibura ko abantu baseka wenda nkumva wenda muri gihe hajemo nk'akantu, ubundi nta guseka, nta shinge, nta rugero. Rero cyaje kugera umudamu umwe yajyaga akunda kumpa amafaranga yo kujyana wa mwana kwa muganga, angira inama, arambwira ati rero Foromina urapfuye, upfuye nabi, none rero reka nkubwire, genda ujye kureba ahantu hakwa. Ndavuga ukuntu nsa n'ukuntu meze, urabona hari umuntu wanyingurira? Arambwira ati uzajya i Burundi ngo bagira neza. Ndavuga ni nubwo abarundi bagira neza, njye nta wanyemera, dore ukuntu uza, dore ukuntu nteye. Arambwira tuzi n'ibindi nti uzagende ujye mu ishyamba rya Nyungwe, iwacu ni hafi y'ishyamba rya Nyungwe, ni hafi cyane. Arambwira tuzagenda ujye mu ishyamba rya Nyungwe wicaremo inyamaswa zikuriremo. Mbese ubwo niyo nama yampaye. Hanyuma kandi numva niyo mfata wa mwana ndamujyana mushyira kwa nyirakuru byara se, ndaza. Urumva nari nkenyeye ibipira hano amabere yanamye, nta kintu mfite cyo kwambara, nambaye ikintu cy'igipira cy'ibidodo cyatumbutse. Ni mbese muri make nari umusazi wujuje icyangombwa, nuko ntirukaga wenda nk'abasazi. Noneho rero amabere yabaga yasohotse muri bya bidodo by'igipira, nyine wandeba kuko ukabona narasaze. Ndaza rero ngeze mu rugo, umwana musize, barambwira bati rero wa mwana uramutaye, mutaye mu ruzi. Mbese umuntu wese abyibazaho, arabati Foromina wa mwana mutaye mu ruzi, numva nta kintu bimbwiye. Hanyuma mu gitondo wa mudamu anpfunyikira ibijumba bitetse, arambwira ati genda ujye kwicara mu ishyamba rya Nyungwe inyamaswa zikuriremo. Muri make rero naragiye ngera mu ishyamba rya Nyungwe, sinabona inyamaswa, ahubwo mpasanga abantu bashoreye amatungo bagiye gucuruza i Burundi, ngendana nabo. Ariko by'ukuri babonaga ndi umusazi. Turagenda, ijoro riragwa, turara mu ishyamba, nta muntu mvugisha, nawe mvugisha, nanjye ubwanjye numvaga ndi umusazi. Turagenda, ibishanga biramfata muri bya bisebe, muri ya magandwaye, ibishanga biragenda biruzura, ibiti biranjomba, none ibiguru birabyimba n'ibiboko birabyimba. Birangiza nyine mbese nabyimbaganya ahantu hose. Turagenda tugera i Burundi, nyine abagiye mu isoko bajya mu isoko, abakomeza mu ngo ziwabo bavuye muri mafamiye y'iwabo nabo barakomeza, nanjye nkomeza umuhanda. Numva ntiwambaza turimo urajya he ko sinzi aho ngiye. Wabo rero imbere yanjye hari umudamu, turakomezanya turagenda. Nimba aravuze ati uyu musaza ari bugi wanjye, ariruka, nigere sinabashaka kwirukanka, amaguru yari yabyimbye. Ndagenda nambuka rero uruzi bita Ruhwa, muri make mvi Burundi, ngera ku mupaka w'u Rwanda n'u Burundi, ninjira mu gihugu cy'u Rwanda. Ndakomeza ndagenda, ntumbaze uduhuye ukamaze turajya, sinari kukubwira aho ngiye ko sinarinza aho ngiye. Buriya iyo umuntu byamucanze n'ibitekerezo bye biba biri hasi cyane, ntabwo nari kubasha gutekereza. Ibitekerezo byanjye byari bimeze nk'uko nari imeze muri make. Ndagenda ariko ngeze hirya, nza kubona umuntu w'umumama ndi kuzamuka ahantu, numva aravuze ngo ari kuri esi Foromina. Noneho nitegereje, nanjye nsanga uwo muntu ndamuzi, kera twari duturanye. Ndaza ndamusuhuza, arambwira ati Foromi nuko wabaye?
ndaceceka nta kintu nifite cyo kuvuga. Anjyana mu nzu ampa ibiryo azi ko ndi umusazi, ndarya ndangije azana umusambi ashyira mu rubaraza rw'inzu arambwira ati Philomena ngaho rero mbwira ukuntu wafashwe, urumva ufite akenge? Ndavandi numva afite akenge. Mbwira ukuntu wafashwe, wasaze ute? Nanjye njya kumubwira ukuntu narushye, gusa nyine yarazi ko wacu banyangaga, abaturage bose bari babizi. Arambwira ati nimba utarasaze guma ahangaha ujye wirirwa uryamye, ubundi woge ntuzagira ikintu nkorera usuryo. None nkajya koga, hari umugezi munsi y'urugo mu rutoki, nkazinduka nkafata imbagara nkajya muri rwa rutoki muri wa mugezi nkayinika imbagara nkikunyuza umubiri wose, ngahagarara amaraso akava, nkazamuka nkisiga amavuta yari nguriye cya rukotoro, nkisiga muri bya bisebe aryama. Hanyuma igihe kiragera ndakira, ngo yari yaranyogoshe bya bisatsi by'inda, amakenda nambara cya gipira nyivanamo nyimanika ku rugo. Arambwira rero nkize, arambwira ati rero Philomena ndashaka yuko genda umukene nta kindi kintu nakumarira, ariko ngo ujye ukorera amafaranga inaha Nyakabyizi ni 100, hajya nirwa nkorera amafaranga 100, nimugoroba bakama 100 ngataha nkagura itabi ry'10, ubwo mbese ngataha na 90. Ejo nuko, ejo bundi nuko ngiye kubona mbona ngize amafaranga amafaranga 2,000 rero yarambwira ati ubwo ujuje 2,000 wina nkugurira igitenge. Yanguriye igitenge rero cy'2,000, sinzi nimba bare kibare ku cyo gihe yarakinguriye cy'2,000, nimba hariho n'icyamenshi ntago mbizi. Yanguriye igitenge cy'2,000, Satani arambwira ati wowe wakize wambaye igitenge kuvaba. Njya mu isoko rero nkajya mbagara mu isoko ngo abantu bambone nambaye igitenge, ariko by'ukuri mu isoko babaga bambaye ibitenge, no mu isoko nibabaga banze. Mbese bari babadayimoni biwacu bari baranzengereje, wacu hari abadayimoni bakomeye cyane bazengereza. Igihe rero cyaje kugera umunsi umwe ndi mu isoko ngiye kumva numva umuntu araje arambwira ati se wageze inanga? Mbona ndamuzi. Arambwira ati twebwe tubi Burundi tumeze neza, ngwino tugende. Mpita ngenda naseze wa mama wangiriye neza, mpita nkomeza ngi Burundi. Ngeze Burundi rero banyigishije kunywa inzoga, noneho mba umusinzi. Ubu nabaye umusinzi wo mu rwego rwo hejuru, ndasinda nkajya mu kabari nkanywa, nkasinda kugeza ubwo nyoberwa hano ntaha. Muri make nirirwaga mu kabari guhera saa 2 nkageza saa 8 z'ijoro nicaye mu kabari nywa. Noneho naza gusohoka kenshi natahaga ntatashye, narasohokaga ngiye nko kuri toilette, wenda numvise nshatse kujya kuri toilette, hakabije itara riba ryaka mu kabari, nkashaka umuryango nkawubura, nkagenda nshaka umuryango, ngenda ngora ku kibamba sindeba, numva nagira amahirwe nkumva ngeze ku muryango, nagera ku muryango ngasohoka. Noneho hakabije ngaruka nkabura umuryango n'ubundi winjira mu kabari, ngahita nkomeza nkagira ngo ndatashye, hakabije nsanga ndayi wawe nisimenye igihe ninjiriye mu nzu, hakabije wenda nijoro nkanguka nakora hasi ngo numve ko nakabakaba ngo numve nkasanga ndyamye hasi, nkabyuka ngo njye kureba igitanda, wenda nkavuga wenda mputse ku gitanda naryamaga, akayigenza hamuka nkagenda nshaka igitanda, ngenda nshakisha intoki, akayigenza ngo ku gitanda cy'abantu baryamye, bakavuga uri umusazi wa mugore we, nkahita nongera ngasubira hasi nkongera nkiryamira. Mu gitondo nareba nkasanga naraye ahantu ntazi, nkazinduka nkirukanka. Nanyweye inzoga ku buryo bukomeye, nanyweye inzoga, kandi igihe cyarageze kunywa wenda bya bigage nasize iwacu ndabireka, nkajya nk'urwagwa, ubundi nkanywa Primus. Rero icyo gihe yaguraga amafaranga makeya, yari make cyane icyo gihe, urumva nari Burundi Primus yaguraga 40 y'amarundi, ubwo rero wenda mu Rwanda yari 20, kuko amafaranga y'amarundi bavunjaga bakanganya. Yesu atugire neza. Rero igihe cyarageze ntibyarekera aho ngaho, nabaye umusinzi wo mu rwego rwo hejuru, kugeza ubwo naje gucumbika mu rugo rw'umuntu, akajya ambwira ati se uzataha ryari? Nkapanga igihe nzataha, namubwira nzataha wenda iki gihe iki n'iki. Yari umuntu ufite urutoki, agahora afite inzoga buri gihe, noneho buri munsi nkaba nasinze, isaha yose nkaba nasinze. Akajya ambwira ati rero kiriya gitoki umunsi twakinyweyemo inzoga uzaze nuko utaha. Cya gitoki rero nkajya gicunga, kandi hagati aho wenda gatara nk'inshuro nka 20. Ndegenda banyita amazina, mba Nyiragitariro, banyita amazina ko ndi Nyiragitariro. Umurundi aramenyera, no akajya ntuma kuzivunura. Kuvunura wenda mu Kinyarwanda nugu kuzarura, kuko abarundi icyo gihe bagiraga inzoga nyinshi bakazitara mu mivure hirya ku gasozi. Noneho rakambwira ati jyana amajerekane, hanyuma ujye uvomeramo bagutwaza. Nkajyana nkavoma, nkajyana cya gipira nka kimwe tuvomesha amazi,
nkabya ipira nyine bavomesha amazi nkakijyana nkagishyira mu muvure navoma nk'amajerekani 5 nkasukamo nkafata nk'isafuriya nkavikamo nkagotomera nakumva iby'isafuriya atari ngombwa nkafata cya gipira ngashyira mu kanwa nkagotomera mbese banyita amazina turanye Nyiragitariro neza byararangiye numva kandi nayo mazina nayo ndayakunze nta kibazo. Ariko umunsi umwe naje guhura n'ingorane. Uyu murundi yaratunze nyabingi ziza kumenyera noneho igihe kiragera nyabingi zikampamagara nijoro zikaza zikambwira ngo ngwino hano nkaza ngasanga nyir'urugo yicaye umugabo n'umugore bari bicaye uko bahavutse nyabingi zikambwira ati wowe fata inzoga aho ngaho unywe hari igipima amacupa 5 bakambwira ati terura unywe ubwo nyabingi nyine tugasangira aho muri icyo cyumba umugabo n'umugore bicaye gutyo minimake zakoreraga muri Beneza nkajya kuryama zimpaye uburenganzira zabunye masingende zikanuka ibitutsi mbese ngezeho ndarakara. Umunsi umwe rero nararakaye zarampamagara nijoro numva inzoga zanyishe kuko zaranyicaga kenshi nanywaga ntanariye ntabonye umwanya wo kurya noneho zikanyica zikamaramo imbaraga. Umunsi umwe rero zaranyishe nyabingi zimpamagaye nanunga kuzitaba ziranuka ibitutsi byinshi cyane noneho mu gitondo zinduka narakaye mpita mfata inzira ndasezera ndataha. Rero ngarutse ngeze iwacu mu Rwanda iwacu aho mvuka mama arambaza nta mugabo washatse ndavuga nta mugabo nashatse mbese ntibabyumva barambwira bati noneho tujye kukubariza. N'uwo munsi nabonye mama nkunda kuva nabaho anjyana mu bapfumu bajya kubaza impamvu nyine ntashatse. Nagiye nkaba ngarutse ntashatse umugabo abapfumu nyine bakaragura bakambwira bati rero ntuzasubira inyuma y'ishyamba nusubire uzapfa. Ubwo na papa nyine yarandaguriye arambwira ati nusubire uzapfa dore urupfu rwawe ruri inyuma y'ishyamba. Ndagira ngo rero mbabwire buriya iyo umuntu akijijwe mu ruhande rwa Satani abapfuye mu ruhande rwa Satani abapfuye ahubwo ababaye muzima mu buryo bw'umwuka. Nuvuga ngo rero icyo gihe abapfumu bambwiraga ko nzapfa kumbi babona ko ningerayo hari ikintu kizambaho. Rero igihe cyaragejeje nsubirayo ariko nsubirayo nihishe ndavuga nti ndagiye kuko nabonaga basa n'abangiriye impuhwe. Noneho inyota y'inzoga iranyica mbona iwacu za nzoga ntazo nabona ndirirwa nko nkararamo. Nsubirayo rero nasubiyeyo ngeze hahandi kwa wa mama wangiriye neza ubwo ni muri Cyangugu niho nahitiye wa mudamu wanyakiriye akanyogosha imisatsi ndongera mingukiriwe mpageze arongera ngirira impuhwe anyinjiza mu nzu ariko nsanga umukobwa we yarakijijwe. Nsanga afite umukobwa twari mu kigero kimwe wakijijwe atangira kumbwiriza ubutumwa bwiza kuva nabaho nari ntarumva ubutumwa bwiza. Twari dufite agasengero twasengeragamo hafi y'iwacu ku irembo kari agasengero k'icaci imwe nyine ntabwo ari ngombwa kukavuga. Najyaga njyamo rero ngo niko bari barambatirijemo kera ndi umwana kari hafi yo mu rugo. Rero twajyaga tujyamo twageramo tugasanga mwarimu waje kutwigisha cyangwa uyoboye amateraniro yajyagaza yagera ahantu bita mu kabuga ni mu nzira bwiza ku rusengero agahera ku muvure wa mbere asogongera akagera ku muvure wa nyuma ubwo akarangiza yasinze. Yagera mu rusengero rero indirimbo yaturirimbishaga ari nayo narinzi ni indirimbo ivuga ngo Gorogota ku giti niho Yesu yabambwe akabaguye inyuma y'uruhimbi. Mbese ubwo twese tugaseka mu rusengero nibyo bintu twatahiraga. Nta gakiza rero nari narigeze mbwirwa nari naravukiye muri bya bigirwamana by'iwacu nta gakiza nari narigeze numva mu buzima bwanjye ntabwo nari narigeze nkumva. Uwo munsi niho natangiye kukumva urumva nari navukiye muri bya bigirwamana bambwira ko hariya nimba bahateye amashaza nta muntu usoromamo amashaza atabanje kubaza nyabingi nyiramashaza nta muntu ujya gusoroma ibishyimbo atabanje kubaza. N'ibyo bintu rero nibyo twari tuzi ko ari Imana y'iwacu kandi byari ibintu bikomeye twahaye imbaraga zikomeye cyane kubera ko papa ari igihe ndibuka ari umwana yari yarafashe inka z'amahembe y'ibyondo yabumbye akabishyira mu nzu. Noneho izo nka zikaba zubashywe cyane. Iyo wajyaga mu nzu ukakandagira ihembe wenda rimwe cyangwa umurizo w'iyo nka ukavaho. Iwacu nyine habaga ibibazo bikomeye cyane. Papa nyine akaza karagura
akaza kumenya ikibazo cyabaye, akajya gufota icyondo agasubizaho uruhande rwavuyeho kuri ya nka. Nyuma rero iyo nka zaje guhindura ashyiraho agura inka nyine z'amahembe. Iwacu inka zarahabaga ku buryo inka iwacu ikazarinda isazi igahuma, nta muntu uyiguze nta n'uyiriye. Inka ikarinda ihuma ikazipfusha ikaribwa n'umuryango twenyine, nta muntu uzayirya. Yesu atugire neza. Izo rero nizo mana narinzi, nta zindi narinzi. Kandi iwacu hari ibintu bari barambwiye, bari bambwiye ati wowe nushaka n'umugabo udora uko uzajya ubigenza. Nugera ku mugabo uzajya ubwira umuzimu runaka, umubwire ko ari we umugabo ari uwe, wowe mbese uri umuja waje guhakwa aho ngaho. Rero kuko urumva byari byaranyokamye, umugabo narahageraga nkabwira wa muzimu n'uyu mugabo nashatse n'uwawe, genda umugaragu waha nje guhakwa. Mbese ibintu nk'ibyo byari byaranyokamye. Rero ariko ndashima nyakubahwa Imana yampaye agakiza. Kristo Yesu nahabwe icyubahiro. Ngeze rero aho ngaho umukobwa ambwirije ubutumwa bwiza, ntabwo nigeze mbyumva, wenda ngo numve ubwo butumwa bwiza. Reka arambwira ati Yesu yakugirira neza, Yesu yaguha agakiza, nawe ukabona amahoro ugatuza. Numvaga amahoro yanjye ari itabi, ari ubugoro, ari inzoga, nta bundi buzima bundi numvaga bwama amahoro. Igihe rero cyaje kugera, Imana ni nziza. Umunsi umwe ndimo nkaraba ngo nigire mu kabari, haza umuntu w'umusore rwose w'umurokore. Araza asanga ndimo ndoga, urumva nayo natangiye koga, ariko najyaga noga nkacira mu mavi asubiza hepfo, nkoga amaboko, nkoga mu maso gutya. Ubundi sinari nzi ko umuntu yoga umubiri wose, ntabyo narinzi. Ibintu byo koga umubiri wose rero nabimenye ngeze muri iri torero. Yesu nahabwe icyubahiro. Ngeze muri iri torero none amenye ko umuntu yoga umubiri wose. Uyu musore rero ambwira ati ese kuri mukaraba ugiye? Urumva nta mwenda nari mfite, wundi nafite igitenge nyenyeye igipande kimwe, koga sinasubiraga mu nzu ngo njye kwambara ikindi cyari cyo. Arambwira ati ese ugiye? Amubwira ni urambariza iki se? Arambwira ati basi tuzamukane. Mbere abarokore mu minsi ya kera bari n'abarokore beza cyane, cyangwa se abakristo mu minsi yo hambere bari abantu beza, bamubwiraga n'abakakubwira neza. Mbese nicyo kintu bakoraga. Ariko muri iki gihe ho ushobora kumubwira nabi nyine mukajyanamo. Niko ndibuka umukobwa yambwiraga ubutumwa rimwe, yigeze ambwira ati kandi ati reka nkubwire, ati uziko nagiye kugusengera ati mu butayu, ati Imana ikambwira ko uzakizwa kandi ukaba umukozi w'Imana. Ati wowe Imana yambwiye ko uzazamuka imisozi myinshi ujya gukorera Imana. Shundi ibicanwe byinshi bimuciraho ahita ambwira ati forome ati Imana ikubabare. Ariko ubu ngubu ndagira ngo wamurokorewe muri iyi minsi nguciriyeho haba intambara hafi ni ku kagari ngira ngo cyangwa muri polisi, ariko umurokore wa kera yerekanaga icyo bita ubugwaneza. Yesu nashimwe cyane. Rero mwene data nawe yamubwiye ndetse urambariza iki? Ati basi tuzamukana. Turazamukana, agenda ambwira izo nkuru zo kwa Yesu, agenda ambwira uburyo Yesu agira neza, agenda ambwira uburyo Yesu yanduhura. Iyo umuntu arindushye cyane hari n'igihe niyo miruho ataba ayiyumvamo. Urumva arambwira ati Yesu yakugira neza, ati kandi ubu Yesu yanakwambika, ati buriya Yesu aranambika, ati wambaye waba umuntu, ati wabona ubaye nk'umuntu w'umujene. Urumva nari uruntu rw'urwo nazi nyine aho ngaho rutoga nyine, urumva rukaraba amaguru n'amaboko gusa. Tugendera ambwira izo nkuru, ariko tugeze mu nzira nsa n'umuntu wibagiwe ahantu ngiye. Urumva nanjye mu kabari nibagirwa ko ngiye mu kabari, nishiduka ninjiye mu rusengero hari imbere yanjye, ariko ngeze mu rusengero mpita nikanga. Ngeze mu muryango w'urusengero nikandira arambwira ati yo, ati ni karibu nabyo numva ni bwa mbere mbyumvise. Arambwira ati icara ahangaha. Nicaye rero harimo abaririmbyi bakaririmba nkumva n'ibintu ntumva. Burya hari abapagani benshi bashobora kumva ijambo ry'Imana, cyangwa ijambo ry'Imana rishobora kuvugwa ntiyumve. Kubera iki? Kubera abadayimoni. Uzi ko abaririmbyi barimbaga ikinyarwanda sinyumve ndi mu rusengero, muri bakaririmba wapi mwumva nta kintu ndi kumva. Ariko ngiye kubona mbona habagiyeho umwigisha wa mbere arigisha, sinumva, sinagira ikintu na kimwe numva, ahubwo nkatangira kwerekwa, ntangira kubona abantu dusangira inzoga, nkabona washyize ku munwa Primusi ndi mu rusengero nderekwa.
none nkumva urujinya rurazamutse mvana ubu ngubu nanjye mba ndimo nywa dore baranshuze dayimoni zikambwira ati sohoka wirukanke wigendera ujye mu kabari nkavana ningenda nanone kandi abaye amaso yose nandeba ndikubita hasi mbese ubwo mburana n'umutima wamwigisha mbere arinda arangiza nta kintu nkuyemo. Uwa kabiri rero ajyaho, dore uwa kabiri yagezeho arigisha nawe sinumva aravuga sinumva. Wa musore rero wanjyanye aba ari uhamagara bihana, arahaguruka aravuga ati siga iryo tabi ryawe uze tugende, Yesu araguhamagaye. None w'itabi rero nari narizinze, ubwo ngubwo urumva nazingaga itabi nkarizingira mu rindi, rero nari narizinze neza aba naritwaye ku gutwi. Aha niho ryabaga riri ku gutwi kandi ubwo ndarifite nyine mu rusengero ku gutwi. Aravuga ati siga iryo tabi ryawe, ndavuga ni mwizina rya Yesu. Numvise muvuga Yesu nanjye ndabakomesheje. Ati sigurwa bugoro nabwo nsanga mbufite ahangaha, nkajya nsindagira ngo butagwa, nkagira gutya nkafata nkakomeza. Barigisha aravuga ati kandi Yesu yaguha amahoro sigurwa businzi bwawe. Mbona uwa mbere agiye gupfukama, tabi riri ku gutwi, uwa kabiri mbona aragiye. Ndavuga namenye iyo bapfukamye hari barangiza vuba bagataha, njya gupfukama nta gahunda yo kwihana. Ndapfukama barasenga ndakomeza ndasohoka mpita niruka njya mu kabari. Rero igitangaza cyabaye nageze mu kabari bakajya bambwira bati ko sigaye ucerererwa bite byawe. Mu kabari nkabasaba imbabazi ariko ntazisaba Imana. Igihe cyaje kugera rero ntibyarekera aho ngaho, igitangaza cyaje kubaho kindi. Wa musore ku cyumweru yarazindutse nanone aragaruka ati tugende, mbura icyo mubwira. Turongera tugira gute turajyana ninjira mu rusengero, ariko by'ukuri ntabwo kwari ugukunda urusengero wapi, ahubwo naburaga icyo mbwira wa musore. Ikindi gihe nanone ku cyumweru aragaruka, ariko ubwo niko nihana kubera ko barangiza nkagenda ntabwo ntsindwa. Ikindi cyumweru arongera aragaruka. Muri make nateranye amezi 2 n'igice ntarihana, ntarasaba Imana imbabazi, ntaranatsindwa, ntaranafashwa. Byarangiye rero umunsi umwe mezi 2 n'igice birangiye niho nakijijwe gute rero. N'ubundi naragiye barigisha, noneho bigishije njya kwihana, noneho numvise ndavuga nariko ndi bwihane nihane inzoga ntabwo nareka itabi. Ndabana ndihana inzoga, itabi ryo ndakomeje. Ndagenda rero mbwira Imana mfukamye, ni Imana numbabarire kunywa inzoga, itabi ryo ndakomeje nta muntu warireka. Muri make nihana inzoga itabi, mbwira Imana ko nzakomeza nkarinywa nta muntu warireka. Ariko ndashima Imana nyagora ku ngoma, Imana yahise mfata ku ngufu. Yesu nahabwe cyubahiro. Ubwo naratashye ngeze mu rugo, naramanutse ngeze mu kabari, ngeze ku kabari nsanga nyine bene wacu banywa inzoga barahari. Barambwira bati none se kucerererwa, nabo nongera mbasaba imbabazi ariko simbabwire gahunda zanjye. Sinababwiraga ko nagiye mu rusengero ko ari gusaba imbabazi gusa, ntimumbabarire. Barambwira ati mbere na mbere genda ubanze ufate ari amacupa 2 ya byeri uyasogongere. Gusogongera ubwo nyine muri make ko ari ukuyagotomera, narangiza nkicara ajya nawe. Ngiye rero mfashe icupa rimwe rya byeri nshyize ku munwa, inzoga noneho imanuka mu nda yanjye nyumva kuva nabaho. Imanuka mu nda yanjye nyumva, ngiye kumva numva umuriri w'umushyitsi mwinshi cyane uzamutse amaguru yose, winjira mu ino ry'iburyo, uzamuka amaguru, umubiri wose numva igize ubwoba, ndatitiye ntangira kumera urumeza. Ndavuga ni nanyweye nyinshi ino yo bahindogeyemo. Niko nahise nkeka ntasohoka sha mu gikari cy'akabari ndirukanka nzi ko bandoze. Bagenda ngeze mu rugo ndaryama, hari saa 8, saa 9, saa 10 ubwo buranyica, saa 11 nkajya numva wenda nk'inyuma yanjye hari ikintu gisa n'ikinkurikiye, saa 12, saa 1 rero nabaye nk'umuntu ukiza gatotsi gato, ngiriye yerekwa. Nagize yerekwa
ngiye kubona mbona umugabo muremure mwiza w'inzobe ariko ntashobora kureba ngo muheze, wambaye ibishura by'umweru, aza atera intambwe ndende, yari afite intambwe ndende cyane, aza atera intambwe asanga. Noneho waje asanga, ndavuga nturiya mugabo aranyica, ntangira kumuhunga. Ngiye kumuhunga birananira, ngiye kwirukanka biranga, ngiye kugenda ikinyuma nabyo birananira. Binaniye ngiye kumva numva wa mugabo hagati yanjye nawe hasigayemo nk'intambwe ebyiri, ahita ntunga urutoki, mbese asa n'umuntu unyihaniza, amamagara mu izina. Uzi ko mu ijuru batuza amazina? Ijuru rirakuzi, ruzi ko witwa, riza amazina so na nyoko bakwise. Yahise avuga ngo Foromina, mpita mvuga ntiye, urumva Karame ntayo narinzi. Aravuga ati uhereye uyu munsi wa none nusubira kunywa inzoga uzabona ishyano. Ubwo rero nahise nihana, ndavuga ni Imana mbabara, sinzongera kunywa inzoga, mbese ndavuga nisinzongera kunywa inzoga, ibyaha byose nakoze ndabitondora, saba Imana imbabazi. Na rya tabi nanze kwihanira mu rusengero naryo mpita ndyihana. Mbese kandi uwo mugabo sinongeye kumubona, muri make ntabwo nakomeje kumubona imbere yanjye. Noneho ndangiza ngiye kumva numva muri gihe hamenetsemo ikintu kimeze nk'uwafata nk'injerekane y'amazi y'akazuyazi, numva ni nk'umuntu nsutsemo ibyo bintu, ntangira kuzura imbaraga ziranigisa ibimyira biraza, amarira araza, urukonda ruratakara. Buriya rero Yesu afite imbaraga. Yesu ni umugabo ukomeye cyane. Impamvu tukubwiriza wowe ni wemere nuko Yesu ataraza. Yesu amanutse wenyine arakufata ugahita ukizwa nta shiti, mbese nta kintu cyo gushidikanya, uhita wakira. Ndashima Yesu wampaye agakiza. Nuko Yesu yampaye agakiza. Hanyuma ndarakeye mu gitondo, ndazinduka numva ndoroshye cyane umubiri wose, numva noroshye ukuntu, ariko nkumva umutima wanjye ufite ubwoba. Inzu twabagamo nyine nabaga inzu twabagamo yari inzu, uba uri mu nzu ukareba hanze, inzu y'ibiti ariko yubakishije bya byondo bya mbere, bya byondo bashyiramo bwa mbere. Rero ubwo byari byaragiye byiyaka, waba uri hanze ukareba mu nzu, waba uri mu nzu ukareba hanze. Nari naragiye rero mpera ku muryango, muri bwa busate bwa ya nzu, itabi ribishye nkarishyiramo, umugongo w'itabi nkawushyiramo, ubugoro nkashyiramo, mbese nkagenda nshyira ahantu kugira ngo nindibura nzahere hariya, nimbura itabi ryo kunywa mfate wa mugongo nkuhonde, nindangiza nkunywemo itabi, mfate rye bwa bugoro naciriye, hanyuma nkongera nabwomoraga, nkongera nkaburya iyo nabaga nabuze ubundi. Mbese ubuzima bwanjye bwari itabi. Rero narahereye hahandi nagiye mbishyira, ndagenda nomora ubugoro naciriyeho, ngenda mfata imigongo itabi ryambiriye, mbese aho nagiye nshyira agatabi hose ndatoragura, ndagenda mfata ibyo bintu nari nambaye ku maboko by'imiringa bitagira amabara, ibinigi nari nambaye utari kumenya amabara kubera kutabyoza, byose nkuramo nta muntu umbwiye, ndagenda nshyira muri toilette. Uwacu rero arambwira ati, wa mudamu ushumbikiye, arambwira ati Foromina uratubeshya, itabi ryo nibishoboka urarivana muri toilette kuko ntiwareka itabi. Ndashima Yesu rero wambabariye akampa n'imbaraga zo kureka itabi. Imana yo mu ijuru ntihabwe icyubahiro. Shimye Yesu rero wampaye agakiza, nuko nakijijwe. Nyuma yaho nuzura umwuka wera, nawuzuye nterero, narazamutse nijoro njya ku rusengero, numvaga mfite ubwoba cyane. Ngeze ku rusengero nsanga hari abanyamasengesho bari ku rusengero bitaga abahetsi. Icyo gihe abahetsi bari abantu bakomeye cyane. Icyo gihe icyo bita groupe y'abahetsi bari abantu bakomeye ku buryo nta muntu wabinjiragamo, uwo ari we wese nta muntu wabinjiragamo keretse umuntu Imana itumye, nabo bakabanza kubaza Imana. Iyi Imana yemeraga niho binjiraga. Ariko naratangaye, naragiye rero nsanga umwe ahagaze ku muryango ameze atya, nanjye nikoreye amaboko, ndaremerewe cyane. Nemeze nk'igihe cya mukristo nayo ngo hari ahantu yageze araremererwa, umutwaro uramuremerera. Nanjye narageze numva ndaremerewe. Noneho arambaza atese uje gukora iki? Urumva abakristo babaga ari bakeya mu rusengero, babaga bazi yuko buri cyumweru mfukama ariko ndakizwa, babaga banzi. Hano se uje gukora iki? Nimubabare mwokagira Imana mwe nihane. Bati wihana we ni nukuri kw'Imana ndihana. Bati wihana ni nukuri kw'Imana ndi abo mu rusengero bahita babwira uri ku muryango ati mumureke yinjire. Ndinjira, hagezemo mpita mfukama, nta muntu bimbwiye, mpita mfukama ndatura,
ndatura ibyaha byanjye. Ntibambwiye ngo ihane, naratuyemera nk'umuntu ufunguye rubine mbese ibizi bikameneka. Maze kwatura bahita bafata amapendo rero, bahita bafata amapendo baranzenguruka, barahimbaza, barokora barahimbaza, haleluya, barahimbaje baranzenguruka. Ibinyugunyugu by'abadayimoni nkajya numva biratoboye biragurutse, za nyabingi z'iwacu numva ziratoboye, najyaga numva zahindutse ikinyugunyugu, nkumva ikinyugunyugu kiragurutse, nkumva ikindi kimvuyemo. Barahimbaza, ngiye kumva numva nuzura umwuka wera, nuzura umwuka wera, mvuga indimi ziramanuka, ndabasiribanga, ndabahanurira n'abandi mwumva uko Uwiteka nyiringa bavuze. Kuva nabaho nari narumva n'ubuhanuzi, murumva ibintu nari narumvise n'iby'iwacu kwa Nyabingi. Ndabahanurira mbabwira iby'Imana ivuze, barangije nabo barampanurira. Haleluya, haleluya. Barampanurira bati Foromina, umva uko Uwiteka avuze. Imana iravuze ngo iraguhamagaye kandi izakugirira neza, izagukoresha iby'ubutwari. Kristo Yesu nashimwe. Ndashima nyakubahwa Imana yampaye agakiza. Imana nihabwe icyubahiro. Natangira gukorera Imana ntarabatizwa. Aho nari nkirijwe kari ku kadugudu gatoya cyane. Nakirijwe ku mudugudu w'ahantu bitaga Inyamuzi, ni muri paruwase ya Bweyeye. Ubu ni paruwase ya Bweyeye, ariko icyo gihe ntiyari paruwase, wari babyitaga susantiri icyo gihe kera. Paruwase yitwaga Cyazo, ubu ni mu karere ka Nyamasheke. Aho rero niho nakirijwe kuri ako kadugudu kari mu cyaro, aho nari nshumbitse. Hari abakristo bakeya. Imana rero ingira neza, ntangira guhanura, ntangirana n'ububyutse, ariko by'ukuri ntangira kumuririmbyi n'abatije. Barambwira bati twakubonye nk'umugore w'umusinzi cyane, ntabwo twakwizera, ubu tuvugana ntabwo twakubatiza. Barambwira ati ntituzakubatiza keretse byibura umaze imyaka 2 niho twakwemera gukijijwe. Numva nta kibazo bimbwiye, cyane cyane ko numvaga nejejwe no kuba narabatijwe mu Mwuka Wera, kandi natangiye guseka, numva ndabohotse. Nubwo nari umukene ntagira homba, wa mudamu nawe nari nkijijwe mbiwe, abaranyanza kubera ko mbaye umukristo, anyanze rero ntangira kugenda mba mu ngo z'abantu, n'ubundi ngenda ncumbika mu ngo z'abantu. Ariko igihe kiragera nkajya nsenga, Imana ikambwira iti humura, ndi kumwe nawe. Ijwi nkaryumva ko Imana iri kumwe nanjye, nkumva ibyo nabyo bimpaye amahoro. Yesu nahabwe icyubahiro. Ntangira rero gusenga. Wa musore wambwirije nawe yanyereye imbuto bikomeye cyane. Ubwo igihe cyarageze anyigisha gusenga, akajya anjyana gusenga. Ubu ntabwo nakubwira ngo wenda wowe umusore azakujyane gusenga uri umugore cyangwa uri umukobwa, ntago ari byiza. Ubu ntabwo byemewe, kuko usanga abantu ntabwo bagikijijwe, ntibagifite imbaraga zinesha ibyaha cyane. Ariko icyo gihe abarokore baneshaga ibyaha, ugasanga umurokore rwose ko yitwa umurokore kandi ari nawe. Ikintu cyaje kuntangaza, yanyigishije gusenga, akajya njyana mu butayu, akambwira ati tugende nkwigishe gusenga. Akanjyana, twagera mu butayu akambwira ati tubanze twihane, tugasaba Imana imbabazi. Jye nawe twarangiza akansengera, akambwira ati guma ahangaha gato, akansiga nkaha, akagenda wenda akajya nk'ahantu nko muri metero 200, nkasigara aho nsenga, nawe agasigara asenga, ariko akagenda agasenga ku buryo mwumva. Ikindi gihe akozongera akanjyana, akambwira ati ndimo ndakwigisha gusenga wenyine. Akazongera akanjyana, noneho akansiga nka akamanuka akajya nko hasi, hakarenga hahandi yarari. Ikindi gihe nanone akazongera akanjyana, noneho kugeza igihe azanjyana akansiga ku musozi hejuru, akamanuka akajya mu kabande, nanjye ngasigaraho senga jyenyine. Urumva nari umunyamwuka. Nkasenga ngasakuza mu ishyamba jyenyine, nkasakuza Imana ikavugana nanjye, Imana ikantuma ku bantu. Mbese numva ntangiye gukomera mu buryo bw'umwuka. Muri make ubwo nari umuririmbyi utabatije. Nyuma rero Imana yaje kunkorera igitangaza, ndabatijwe rero ntigiye umubatizo. Ntabwo nigeze nigira umubatizo, ahubwo pasiteri yaje ku mudugudu asanga ndi mu masengesho y'iminsi 3 muri ya gurupe nihaniyemo y'abahetsi, nanjye nahise mbumuhetsi. Muri make rero pasiteri asanze ndi mu masengesho y'iminsi 3, hari kuwa gatatu arambwira ati rero urusenga iminsi 3.
bahita bamubwira ati Foromina asenga itatu, ni umuririmbyi, ibintu byose arabikora, kandi ubwo nari umunyamasengesho w'umunyamwuka, nsengera abasazi, ngira gute, mbese ubwo numva ibintu byose nabikora mu rusengero, ngakubura, nkaza nkatekera abashyitsi, twakundaga gusengera abarwayi barwaye dayimoni, noneho bakagira gutya abarwayi bakabata umuntu ufite imbaraga wumva azajya atekera abarwayi ninde, Manuel nkavana igiyewe nzajya ntekera abarwayi, nyine ngatekera abarwayi. Ndajya mbabwire akantu gato, buriya iyo umuntu akijijwe akagira ishyaka ku murimo w'Imana, Imana igira ishyaka ryo kumukoresha. Yesu atugire neza. Rero cyaje kugera Pastor Avati, noneho kuwa gatanu uzazubazwe, kuwa gatandatu nawe ujye kubatizwa nk'abandi. Muri make nagiye kubazwa nize, kuba bari barambwira ati tuzakubatiza tuzigererwe wiga. Kuwa gatanu rero ndamanuka njya kubazwa, ngiye kubazwa ndatsinda. Ubuse watsindwa ute se kandi uri umunyamwuka? Mba ndabitsinze, ndangije barambwira bati uratsinze, ejo nawe uzaze ujye muri Yorodani kubatizwa. Mu basore rero twari twajyanye bagiye kubazwa, bamwe twasenganaga ku mudugudu, havamo umwe aravuga ati yewe Foromina ubwo uzabatizwa, ngwino hano ugurira agakweto. Yaranagiye rangura agakweto ka 300, kari agakweto nyine kacomeka, arambwira ati nawe uzabatizwa wambaye inkweto. Kuva nabaho rero nari ntarambara inkweto mu buzima bwanjye. Ubwo nahise nyine wa gatandatu nagakubisemo, nkagenda nyine kakamvamo, nakwiruka kagasigaraho, mvuye nkagaruka ngashyiramo ibirenge, nkavuga narwo ni ntacyo, ni nanjye nambaye inkweto. Nanjye rero njya kubatizwa nambaye inkweto, njya muri Yorodani ndabatizwa, mbambaye umukristo. Yesu nahabwe icyubahiro. Rero hagati aho nakomeje kubwiriza ubutumwa bwiza, nabwirizaga ubutumwa bwiza, rero ntanga ubuhamya. Imana irambwira ngo ujye utanga ubuhamya, uvuge ko nagukuye muri Nyabingi, aho wavukiye, ahantu byari bikomeye. Kandi ubwo urumva niko nahanganaga na Nyabingi, hamwe zikaza zikambwira ati waraturetse, habwa ni narabaretse mu Nyabingi, narabaretse, genda umwana w'Imana ndakijijwe. Hari igihe zambwira ati se nta tuntu na duke basi wadukorera ugakorera Imana, natwe ariko ukadukorera. Nabani hoya ntabwo nzakorera Nyabingi. Rero ubwo habayeho korera Imana, ariko ntagira ahantu mba, ngenda mba mu ngo z'abantu. Hari urugo nabayemo, kandi rwose pe urugo rw'umuntu w'umukungu utari umukene, batwicisha inzara iranyica. Ubwo rero natangiye kugenda mbwiriza abantu, nsengera abantu barwaye. Ngeze muri urwo rugo hari umukobwa umwe nari nasengeraga w'umurwayi, arambwira ati rero Foromina sinakira mba mu bapagani, nje kubaho ngaho tubane. Araza turabana, turageragezwa, umuntu aratugerageza pe. Nimwumva kugeragezwa, yajyaga agira gutya akaduha ibigori bicagase, ibigori byuzuye ingunguru y'igice, akatubwira ati ibigori mu bisekure mukureho bino bishishwa by'inyuma. Tugasekura tukabisekura, twashyizeho imonyi ibishishwa bikavaho, twarangiza tukagosora tukabyinika, igihe kikazagera tukabisekuramo ifu dukungu muri ifu twanika. Twamubwira ati duhe n'agafu ko guteka igikoma, akavuga ati iyi gikoma ntayo mwasekuye. Inzara iratwica muri urwo rugo, igihe kiza kugera inzara iratwica, tuba mu rugo rw'abakungu, tubana n'umuntu ndimo mbwiriza ubutumwa kandi ngomba kwerera imbuto, mbese birangora. Yajyaga agira gutya akavuga ati nimukura ibijumba mujye mufata ibizima mubikuremo mubishyira hariya muteka ibibore. Tugateka ibibore rero, ati ibizima bizajya mu isoko, tugateka ibibore. Kandi umukristo w'icyo gihe yatinyaga gukora ikintu cyatuma izina ry'Imana ritukwa. Twati twava muri uru rugo, turamutse turuvuyemo twaba dutukishije Imana kandi batatwirukanye, tukihangana tukihambira. Urugo rero twarumazemo igihe twishwe n'inzara cyane, tukafata bya bijumba by'ibibora twatetse, byatangira gushyuha bikazana umunuko, tugategereza ko bishya, ntibishye, tukaza gusuka ku nkoko, umuntu akajya atora akajugunya nk'ibijumba 10 atarabona icyarya. Umudamu rero nyir'urugo yajyaga ateka nk'utuntu tw'utuboga, utuntu twiza, agaceri, uturayi, akashyira ku meza, twe tukaza gusuka bya bijumba byacu tukavunagura, twakumva nyine bituyobeye tukajya kuryama.
hejuru tukahinga, twajyaga guhinga kare tugahinga, twagira amahirwe tugahinga nk'ahantu hari injumbure. Injumbure murayumva hano bakuye ibijumba, tugafata tukajya tubonamo nk'imitoko y'ibijumba, mbese bimwe byagiye bisigaramo wakibona ugahita ugihatisha isuka ukagihekenya, ukajya nka mwene data nyine nka mwana w'agahekenya nawe yakibona agahatisha isuka kama tukagisangira, ubundi tukakubita ibikombe by'amazi. Wacu rero wa mudamu tubana akaza kwegurira rwa rutebo icyo bita ikibo cy'ibijumba bya bindi twaraje by'ibibora akikorera akatuzanira mu murima, akavuga ati narimbazaniye ibiryo, tukongera tukicara tukavunagura bya bibore by'ibijumba tujugunya twagira amahirwe ukakuramo wenda nk'igifite amazi makeya. Nuko ubwo buzima nyine tububamo kandi igihe kinini. Atekaga icyayi ntaduhe kugira ngo tunywe icyayi, jye nanywaga icyayi nagiye muri korari, wenda korari yasohotse bakakiduha. Twasenze se byagezeho biga gahunda yo kujya tusenga, bakavuga ati noneho nimba twasenze tuzajya twiyakira ku rusengero, abafite ubushobozi bazana ibiryo duteke ku rusengero turye ku rusengero. Ubwo buzima rero tubamo, ariko by'ukuri tutaratangira kurira ku rusengero byari byarangoye cyane. Ari gihe twarangiza nk'amasengesho y'iminsi 7 twataha wa mudamu akambwira ati nta bijumba bihari, jya gukura. Hajya gukura nta n'amazi nkweye, nagera mu bijumba ngakura ibya mbere nkabishyira hasi, narangiza nkicara nkubya kabera. Urumva iminsi 7 utarya? Twebwe kera twasengaga tutarya nta n'amazi tunywa, ugasenga ukazarangiza. Nyine twaribohoye dusigaye dusenga tunywa amazi, tunywa icyayi, mbese turi mu masengesho. Ntiwapfa kumenya uri mu masengesho n'utayarimo, ibintu byose barabivanze. Ariko icyo gihe nyine twarasengaga, ugasenga ukazarangiza nta kintu ukozeho cyitwa icyo kurya cyangwa cyitwa icyo kunywa. Niyo twanywaga amazi twese twabisezeranye, twavuga twese tuzanywa amazi. Ndibuka ko hari igihe twasengaga wakwibeshya wafata akantu wagaruka mu masengesho Imana igahita kwirukana ikakubwira iti tutaha, ntabwo nkwemereye kongera kwinjira mu bana banjye, wariye ugahita utaha. Nushaka abari akakoma wanyweye gakeya, ni ushaka ibari bombo wariye. Ubu rero murabizi ko twiyiriza, umuntu akaba yiririye bombo, undi akubise igikombe cy'amata akiyumanganya akaza tugasenga, ariko ntabwo ari byo. Yesu atugirire neza. Burya ububeshya abantu, ariko Imana yo ibimenya ko utasenze. Muri make rero najyaga mpatisha isuka nkabihekenya mvuye mu 7, namara guhekenya nkandara nkajya nko mu mugende w'amazi, nkayoza amazi amashi, nkagotomera nkumva ndahembutse. Ubu se warangiza iminsi 3 ugahekenya ibijumba ukanywa n'amazi? Reka uvuga munshakira agapotaje, imineke na za papayi. Ariko icyo gihe ntabwo ngewe ntaho nari kubikura, ntabwo byashobokaga. Twaza rero nagera mu rugo bya bijumba tukajonjoramo ibibore, n'ubundi tukaba ari byo duteka, nta gacyayi ndi bunywe ntaki. Rero naje kubona igisubizo cy'uko ku rusengero bashyizeho gahunda y'uko tuzajya tugira bute twiyakirira ku rusengero. Byarangiye rero umunsi umwe Imana inkore igitangaza ko twarasengaga, nkabwira Imana nti Imana sinshaka kuva muri uru rugo rwose nabi, naba nkutukishije, sinshaka ubuhamya bubi mu bwo buzima nabagamo. Ariko umunsi umwe Imana rero dukoreye igitangaza. Buri gitangaza cyose kiba ari igitangaza. Umunsi umwe rero umugabo nyir'urugo yaje gutaha, ageze mu rugo asanga twagiye guhinga. Twajyaga tugera mu rugo saa 12 z'ijoro, asanga nyine ntiturava guhinga, abura urufunguzo, ahita yinjira ku mudiyakoni umwe twari duturanye. Baratongana, aramubwira ati wowe ufite abantu b'ubuntu udahemba utagira ute, ariko bagiye kwicwa n'inzara, bagiye kwicwa no kuba mu mirimo, mbese nibaruhuka wagira ngo ntabwo uri umukozi w'Imana. Birangira rero umugabo nyine atashye nijoro, dutashye tugeze mu rugo, aravuga ati rero udusanga mu gikoni. Iyo umudamu yabaga yadukunze cyane, yabaga yashyize amazi yamenye mu tuboga yatetse, yadushyiriraga mu gasafuriya zikaranzemo, akadushyiramo akunyu. Hanyuma rero akatubwira ati mukoze ibijumba. Uwo munsi rero yabaga yadukunze cyane. Rero uwo munsi umugabo yinjiye mu gikoni, asanga aya mazi ari hano inyuma y'amashyiga, atungamo itoroshi. Avata aya mazi ni nayiki ko ntayenengera muri iyi nzu, ko naki mpita nitangura ngo ndavana aya mazi nyine nayo turi bukoze ibijumba.
ahita avuga ati yewe te mazi muyanyweye mwarwara, hari indwara ngo yitwa myambi, aravuga ati mwarwara myambi nimugende muyamene. Ndafata rero njya kuyamena. Uwo munsi twabiriye byonyine, bya bibore byacu twabiriye byonyine, ariko umugabo ahita atanga itegeko, aravuga ati noneho rero Foromina uhereye none murangize kurira mu gikoni uyu munsi, ejo kandi muzatangire kujya muhinga mutahe saa 8, ntimuzongere gutaha nijoro ndababujije. Hanyuma rero guhera ejo muzajya mujya ku meza dusangirire ku meza. Kuva ni igitangaza gikomeye cyane. Nyuma rero bwarakeye tujya guhinga, tugeze mu murima turahinga ya saa 8 yo gutaha umudamu abazanye ibiryo aravuga ati muze murye. Tumaze kurya mpita ngenda atashye, arambwira ati nimba utashye tukana kawe naguma ahangaha dusigarana. Buye barasigara nagenda ataha, noneho njya gukura ibijumba kubera ko adahari, ndazama inteka ibijumba bizima. Ndateka nekana twatubuga ko nari narabonye ukuntu baduteka, shyira ku meza, bava guhinga nijoro basanga byose nabirangije. Noneho uwo munsi ntangira kurira ku meza. Yesu nashimwe. Ubwo Imana nitangiye kunteturura no kunzamura, nangiye kurira ku meza, nangira kurya utuboga, nangira kurya ibijumba bizima, nangira kunywa ka cyayi, mbese bakama gakeya ariko bakakama. Birangira rero igihe cyeje kugera, umunsi umwe Imana iza kuhamvana mu urwo rugo, ndahava intuma handi hantu. Yantumye rero mu rugo ruri rw'abakristo, ariko harimo by'ukuri umugabo udakijijwe yitwaga umukristo mu rusengero ariko ari umupagani. Hanyuma rero uyu mudamu yari afite ikibazo gikomeye wo muri uru rugo, ngo asenga Imana arayibwira ati Imana rwose nduhura. Yajyaga azana umukozi w'umukobwa, umukozi yahagera, umugabo nyine akamugira umugore, yaba byanze umukozi ntamara icyumweru. Umugore yazana umukozi w'umuhungu, umugabo ati simushaka, mbese umugore yari yarabuze icyo gukora. Hanyuma rero asenze, Imana ihagurutsa agiyewe, irambwira iti haguruka, hari ahantu ngutumye ugiye ku rugamba kandi nzakurindirayo. Ngenda rero Imana yamaye iyo gahunda uko iteye n'uburyo nzajya ndwana n'uwo mugabo. Ndagenda numva n'ahantu ntari nzi, nyimara kuhagera n'ubwa mbere ngeze ahantu hari igipangu, kuva nabaho n'ubwa mbere nabonye igipangu. Ninjira mu gipangu, ninjira muri cya gipangu, mpita mbona ninjiranyemo n'umudamu nawe winjiye, kumbi ni nyir'urugo. Ndinjira, ahita ambwira ati karibu mu nzu. Nsanga umugabo yicaye mu nzu, yari yicaye muri saro, hari intebe nziza cyane, saro harimo tapi nziza. N'ubwa mbere nembonye saro, n'ubwa mbere nembonye tapi kuva nabaho. Arambwira ati karibu n'urugwiro rwinshi. Ahita ajya mu kabati amaji, n'ubwa mbere nayo nari nyibonye kuva navuka. Arambwira ati senga, ndasenga, ndafata ndanywa. Arangije rero tujya ku meza turarya. Urumva ngewe nje Imana inyohereje ariko sindavuga icyo nje gukora. Umugabo rero asubira ku kazi n'umugore asubira ku kazi. Baje nimugoroba baramubwira ati rero wa mushyitsi we, dufite ahantu dusengera nimugoroba no tujyana. Turagenda turasenga, mu mwanya ndabaganiriza, turataha. Tugeze ku muryango, ku marembo, kuri portail, umugabo amfata akaboko arambwira ati rero hagarara nkwereke uko hano bakinga nuko bakingura. Umudamu n'undi mukobwa twari kumwe baratambutse, hanyuma ndasigara. Arambwira ati hano bakinga gutya kuri portail, hanyuma hana abanyamaguru yego bahakinga gutya, bakingura gutya, urumva utambuka yagiye. Arambwira ati uru n'urugi bakingura iyo haje moto, bakingura gutya, bakinga gutya. Urumva nyine mbese Foromina Imana atangiye kunzamura, ninjiye mu bipangu by'abakiri birakomeye cyane. Arambwira ati hano rero muri uru rugi ho bahakingura iyo haje imodoka, bahakingura gutya, bakinga gutya. Arambwira ati rero tugende. Turagenda, ubwo kwari kugenda ukajya kuzenguruka ugaca ku muryango wo mu gikari, saro ntibapfaga kwikingura. Tugeze ku muryango hafi y'iguni ry'inzu, ahita ambwira ati ahita mfata, arambwira ati nagukuze. Ariko so nakunze umwuka wera uri muri wowe. Ahita nkubita umunwa ahanga. Nakijwe rero kubera numva nari nakijwe ndi umugore watandukanye n'umugabo. Nari hari amasengesho nasenze nkijijwe, mbwira Imana ni ndashaka gukizwa ku buryo nazagukoza isoni. Hanyuma
nkizwa numva ngomba kugira amahane kugira ngo nihagarare. Ndamufata nanjye ndamujugunya. Mu rugo hari ahantu hateye jaride, hafi ya jaride kuri rigori hari ibintu by'amagaraviye, mpita mufata mukubita muri ya magaraviye, agwa agaramye. Ndavuga nti mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti toka. Ita ninjira, kandi ninjira mu nzu we. Ndinjira asanga nyine ndicaye, wanahise nicara aho nsanze umudamu nawe yicaye hafi y'ameza bisaramanje. Ndicara arinjira, ubona nta kibazo agize. Tujya ku meza, aravuga ati umushyitsi azana icyayi kirimo amata, ari amata y'amakubitano, azana igikombe cyane ndabashyira ku meza. Bati rero ahita avuga ati uyu mushyitsi mujye mumushyiramo amata menshi rwose, mbese mu mwakire nk'umushyitsi. Banshyiramo amata menshi, mbese ibyo byose kuri jye byari bishyitsi. Byari bishyitsi kuri jewe, amata menshi, mbese byari ibintu bingwiririye. Birangira rero turangije, baravuga ati tujye muri salo dusenge. Tujya gusenga, umugabo arasenga. Tumaze gusenga banyereka aho njya kuryama. Uwo munsi rero hari umushyitsi w'umukobwa, twinjirana mu cyumba turaryama. Ku munsi rero bukeye, ariko ubwo muri salo narivuze, bambajije uko naje, nanjye mbasobanura ko Imana yanyohereje. Imana yambwiye ngo nze hano, inyohereje ku murimo, ariko sinavuga umurimo nje gukora, cyane cyane ko Imana umurimo yanyeretse nuko nje guhangana n'umugabo nyir'urugo. Birangira rero mvuze gutyo, nyir'urugo aravuga ati nanjye Imana yari yaratubwiye ko hano hazaza umuntu tutazi ko tugomba kumwakira. Baranyakiriye rero, baracya mu gitondo bose bajya ku kazi, nimugoroba barataha. Bageze aho habayeho nyine kujya ku meza, tuvuyeyo habaho gusenga no kujya kuryama. Noneho wa mushyitsi ntawe uhari, bahanyereka icyumba nzajya ndyamamo. Icyumba rero ngezemo ndaryama, ngejeje nka hagati ya saa 7 na saa 8 numva umugabo arinjiye. Araza arambwira ati rero nje kukubaza ko hano uzahashobora, wabonye mbese runo rugo uzashobora kurubamo. Yarafite ikintu cy'ikiradiyo kinini cyane, arakizana, kiradiyo bashyiragamo amagasete, arakizana agishyira hepfo y'igitanda, arafungura ashyiramo ijwi ry'umuvugabutumwa. Umuvugabutumwa avaho hajyaho abaririmbyi. Hanyuma rero dutangira kurwana, turarwana. Arambwira ati naragukunze, turarwana by'ukuri, turarwana kugeza ubu yaraje akenyeye isume uvaho yambara ubusa. Turarwana, ndamubwira ngende umukristo, ndakijijwe, ndi umwana w'Imana, ndashaka kujya mu ijuru, iwacu ntabwo ari intanga. Ubwo rero narwanye nawe kugeza ubwo ambwira ati ntabwo uri umuntu ukora, ahubwo barakurose. Ahita agenda. Irindi joro rikurikiyeho nabwo araza aransanga, turongera turarwana. Ndamubwira ndigenda kijijwe kugira ngo nkore ibyaha nshobora gupfa nkajya mu ijuru, ariko sinshobora gukora ibyaha. Iyo ntambara rero nayirwanye imyaka 4 mba muri urwo rugo. Igihe cyarageze cyumba mu nzu, arambwira ati ngo harimo icyumba uzajya usengeramo. Ngasenga amasengesho y'iminsi 5, ngasenga amasengesho y'iminsi 7, ngasenga amasengesho y'iminsi 3, ngahora mu masengesho. Hari ibiryo byinshi, hari ibintu byiza muri urwo rugo, ariko iminsi nahabaye iyo kurya yari mikeya, iyo kusenga ariyo myinshi. Yarangerageje bikomeye, kugeza ubwo ambwiye ati nta kintu nzakumarira, nta mwenda nakugurira, nta gitambaro cyo mutwe nzaguha, uri umuntu mubi. Ndamubwira ntuzabyihorere, si byo byanzanye aha, njye naje gukorera Imana. Muri make rero nkorera Imana nk'ubwo buryo umugore asa n'umuntu uruhutse. Rero hari igihe cyageraga akansaba imbabazi, akambwira ati mbabarira Fromina, rwose sigeni shitani sinzongera. Akarira amarira menshi nkagira ngo irarira mu gikoni. Arambwira tugende ujye mu gikoni, nujya bijyane y'amashara, ntuzajyane matera, ntuzajyane n'igitanda. Ndagenda nsasa y'amashara amashara ndasasa. Sinzi abantu bose bashobora kutumva amashara, ni amajwanga arahari. Ndasasa ndaryama nk'inshuro 3, inshuro ya 4 arambwira ati jyana igitanda cyawe na matera yawe. Ndabijyana. Mpageze
maze kujyana igitanda nabwo akajya hengera saa 8 z'ijoro akaza agakubita idirishya ryaho ndyamye ati kingura vuba ngongera nkakingura numva nabona akaza tukarwanira muri yanzu mu gikoni tukarwana nkavuga ngiye ndi umurokore ndi umukristo ndakijijwe sinzakora ibyaha. Ndashima Imana rero nyuma y'iyo myaka nahavuye ntakoze icyaha. Yesu nahabwa icyubahiro. Ndashima Imana ishobora byose kumana igishoboza umuntu kurwana intambara. Niko umuririmbyi yaravuze ngo urwane intambara nziza, Kristo niwe mbaraga zawe. Ndabwira abanyumva ngo unimbura umukristo ukwiriye kurwana intambara nziza, Kristo niwe mbaraga zawe. Ndajya mbabwira abantu banyumva, nge ntabwo nemera umuntu uvuga ngo baramufashe, ngo yakoze ibyaha bamufashe, ngo bamufashe ku ngufu. Ntabwo mbyemera. Icyo nemera koko baragufasha, ariko wowe nawe ntiwari uri mu mwuka, wari uri mu ntege nkeya, hanyuma bagufata uri mu ntege nkeya baragushobora. Kuko iyo umuntu ari mu mwuka, ndagiye mbasobanure bene data muri kunyumva, ntabwo Imana itugeregeresha gukora ibyaha. Imana itugerageresha ibigeragezo kandi igambiriye ko tuzabivamo hanyuma tugatanga ubuhamya. Yesu nahabwa icyubahiro. Rero hari abantu bajya babivanga bakabicurika akavuga ngo nyine ngo urumva ngo narageragejwe ngo baramfata ngo ngwa mu cyaha ngo ariko nyine ngo nza ntago ari byo, ahubwo wowe wagize intege nke cyangwa wagize irari, barangije bagufashe irari rihura n'irindi ukora icyaha. Iyo uri mu mwuka by'ukuri ntago bagufata. Imana ni nyembaraga. Yesu atugire neza. Impamvu mbabwira bino bintu, njyewe nigeze umunsi umwe Imana inkorera ikintu gikomeye cyane. Nandi bonjya mu ivugabutumwa bunyiriraho kuko ari kugenda n'amaguru ukagenda bukanira nyine. Rero nenge kubwiriza ahantu hari muri projet y'icyayi, hano harimo abantu tubwiriza ubutumwa bwiza. Ndagenda rero bunyiriraho, bumaze kwira numva ijwi rirambwiye ngo Fromina mu nzira, rirambwira ngo senga uhuye n'urugamba rukomeye cyane. Ndavuga urugamba mpuye narwo, mpita njya mu mwuka ndavuga ni mu izina rya Yesu Kristo. Nkivuga ngo mu izina rya Yesu mpitana n'umugabo ahita arambura amaboko arambwira ati mobera disi we. Ndavuga ni mu izina rya Yesu noneho cyane. Mvuze ngo mu izina rya Yesu ahita ambwira ati nakumenya. By'ukuri ntabwo yari yamenye. Arambwira ati ati nakumenya. Ndigendera ariko ntambutse nk'intambwe nk'eshatu cyangwa enye, numva anturutse inyuma ahita amfatana n'amaboko arambwira ati ndagufashe. Hari ahantu hagati y'imisozi 3, arambwira ati ndagufashe kandi biranditswe muri aka gace hano bazi ko mafatira abakobwa n'abagore. Ndagufashe rero. Nsa n'umuntu wenda uri murota, ngira ngo ndimo ndarota, ngira ngo ni inzozi. Arambwira ati ndagufashe. Noneho amvana mu nzira aranjyana antesha inzira, umutaka nari mfite ugwa mu nzira hagati, anjyana mu ishyamba. Arambwira ati rero ndakujyanye ndagufasha, niba wibeshye ukandwanya ndakwereka hano hirya hari isumo ndahita ndigushyiramo. Noneho kubera ukuntu numvaga ntinyi icyaha, mbwira Imana mu mutima naho kugira ngo ngwe mu cyaha banshyire mu isumo. Niba nshyira mu isumo ndaba ngiye mu ijuru, ariko ninkora icyaha kiraba kintandukanije nawe. Rero bene data bari kunyumva, ndajya mbabwire ngo iyo umuntu arwana ishyaka ry'ibyiza Imana iramurwanirira. Yesu nashimwe cyane. Aha hantu narahabonye. Rero nagiye kumva numva nari mfite agasakame karimo ibyangombwa, nkambaye mu rutugu numva ibihuru biragasigaranye, urukweto nari nambaye numva narwo rurasigaye, sigaranye rumwe. Ubwo yagendaga nkurubana, ngeze hirya arambwira ati wibeshe undwanye, ngira isumo ngiye kurigeraho. Ndamubwira nti basi mbabarira banze nsenge. Arambwira ati usenga iki? Aturabusenga nyuma. Numva nyine urugamba rurakomeye, ariko nsa n'umuntu ukangutse noneho mu bitekerezo. Ndavuga ni kandi bushobora kugwa mu cyaha. Mpita numva ndakangutse, ntangira gusenga mu mutima. Angeza rero koko kuri rya sumo,
ngeze ku isumo ahita anyuzamo umutego ankubita hasi ngo anicaye. Nguye nicaye noneho nawe ngiye kubona mbona amanuye ipantaro yari yambaye, nimba ari ipantaro nimba ari ikabutura numbaze, gusa icyo nabonye amanura ageza mu mavi, mbona mbese iramanutse igeze mu mavi. Nimba ari ipantaro nimba ari ikabutura byose namenye icyo yari yambaye, ariko yamanuye gutyo mbona bigeze mu mavi. Noneho mpita nzamura ikiganza cy'iburyo ndavuga ni Mwami Yesu, ntinindamuka nguye mu cyaha kandi ntarari ry'icyaha mfite, ntubwo bikubarweho genda akijijwe. Mpita numva imbaraga ziramanutse. Yesu nashimwe cyane. Mpita nuzura umwuka wera, ntangira kuvuga indimi ziramanuka, ndamutigisa ngiye kumva numva aravuze ngo nguko rero ngo mpita mbona arazamuye, ya myenda yarazamuye ariruka. Noneho nanjye sigara mvuga indimi ndi guseka, ndavuga ni Mwami ndaseka muri iryo shyamba. Yesu nashimwe cyane. Mijoro hari imbaraga ziturwanirira. Iyo urugamba rukomeye Yesu ajya amanuka agakora. Ariko ndagira ngo mbibutse, Imana ikurwanirira iyo ufite ishyaka ry'ibyiza byo gukiranuka no kunesha ibyaha. Yesu atugire neza. Amen. Rero ikindi gihe nanone nigeze mbona imbaraga z'Imana. Imana dusenga irakomeye, ni Imana y'inyamaboko, ni Imana ikomeye, ni Imana ifata ibikomeye ikabihindura ibyo, ni Imana nziza. Ijambo nasomye riravuga ngo Uwiteka arica kandi agakiza, ashyira ikuzimu agakura. Bivuga ngo Imana ni umunyamaboko, ni Imana ikomeye. Yesu nashimwe cyane. Ku ijambo rivuga ngo iyo umuntu afite ishyaka ryo gukiranuka, Imana igira ite iramurwanirira. Umunsi umwe nigeze mbibona, nari ngiye gusenga nturuka Icyagugu, hanyuma ngiye gusenga aho bitabweye. Twari dufite groupe isenga, dufite amasengesho y'iminsi 3, bari abantu baturuka mu duce dutandukanye. Hanyuma umunsi umwe ngiye gusenga, ngeze aho bita Ipindura, ubwo ni mu ishyamba rya Nyungwe, ngomba gutega imodoka ijya aho bitabweye, ubwo ni ku mupaka w'u Rwanda n'u Burundi. Hanyuma muri imodoka injyanayo, muri make imodoka hajyaga imodoka imwe sanga yagiye. Nsanze yagiye rero naricaye numva mbuze icyo gukora, mbona bunyiriyeho kandi sinagombaga kurara Ipindura. Ndavuga ni noneho ngiye kwiyemeza ngende n'amaguru, ndavangiye kurara ngenda n'amaguru muri iri shyamba. Iryo shyamba rero kuva aho Ipindura ugenda bweyeye hari ibirometero 36. Nta muntu rero wagombaga kuhagenda n'amaguru witwa umugore cyangwa umukobwa ari wenyine. Haba ku manywa na nijoro ntibyashobokaga, kubera mu ishyamba habagamo abacukuzi ba zahabu aribo bita Basongarere, bajya bakunda gufatiramo abantu. Nta muntu wagendagamo ari umwe, ari umugore cyangwa umukobwa. Rero niyemeje kugenda, ndagenda ninjiye ishyamba, mbwira Imana ninjiye rino shyamba, uzi ko ngiye gusenga. Hanyuma rero undwanire, umbabarire sinkora icyaha muri iri shyamba, aho kugira ngo nkore icyaha mfe. Mbese nkumva ubundi igihe numva aho kugira ngo nkore ibyaha napfa, kuko gupfa bindutiye gukora ibyaha nkabaho. Yesu atugire neza. Ndagenda rero, ngenda nabwiye Imana gutyo, ngeze mu ishyamba mbanza guhura n'ikipe y'abantu. Muye n'ikipe y'abantu baravuga ngo ariko ngo n'umugore yararwihaye, ndebera ngo muri iri shyamba wenyine. Numva ubwa buranyishe, mitababwira ariko ndi kumwe n'abandi bantu, nuko bari inyuma. Numva nkoze icyaha nanone cyo kubeshya. Ndavuga niko mbeshye kandi nabwiye Imana ko nashaka gukora ibyaha, n'ubundi umupfuye najyaye. Mpita nsaba Imana imbabazi, ndirukanka. Ngeze imbere rero, inyuma haje guturuka abantu nijoro 3, baraza bangezeho barabata akakantu ati umuntu n'umupanikoti. Abonde bapanikoti baciye aha mbere muri ya modoka bagiye. Abo bapanikoti ni bazi kwihambira bakiyemera. Ubundi abapanikoti bakera bariyemeraga. Imana tugire neza. Nawe kandi ushatse wakwiyemera, kubera ko Yesu ari muri wowe. Imana izi kurwana, nabonye intambara, Imana irwana nta muntu habaye. Naragiye rero tugendana nabo, barambwira ati rero aturi umupanikoti twakubonye, nta wundi muntu wakwiyemera ngo agende muri iri shyamba. Ndavane ndo umupanikoti. Barambwira ati ukagenda muri iri shyamba wenyine? Ndavane ntabwo ndi jyenyine. Batese nyuma nta wundi muntu hari, nitwe abantu banyuma bavuye Ipindura. Ndavuga ni uwo turi kumwe amaso yanyu ntiyamureba. Ati niwumva se ko ari umupanikoti? Turagenda, naracecetse,
ubwo ntegereza nyine ko ndi butandukane nabo, ngiye nkigira mu gihuru nkaryama, mu gitondo nkakomeza. Barangije umwe arasezera, undi arasezera, nsigarana n'umwe. Rero sigaranye n'umwe, nawe tugera ku nzira ye nyine anyuramo, aravuga ati rero nanjye inzira anyuramo ngiyi, ndagira ngo nkubwire ko aho manuka ari aha ngaha. Ndamubwira nti ngaho rero komerane bayi. Arambwira ati nta soni ukansezera, uragira ngo Imana izakumbaze? Ngewe nkure kusigare muri iri shyamba wenyine, Imana izambaze izakumbaza? Ati ngewe nanjye ndasenga, ndi umunyagatulika usenga, ntabwo rero nakwemera yuko Imana izakumbaza hari ikintu baye. Ati ngwino tujyane. Ndavana ngewe uzabaze, sinshobora kuza ngo tujyane, abasongarere ndabazi, mwebwe mufata abagore, kandi ubwo n'ubundi duhagararanye aho mu ishyamba twenyine, nta wundi muntu twumva usibye inyoni n'ibikoko byo mu ishyamba. Arambwira ati rero sinagusiga. Mbonye rero yanze, ndavuga nti ngaho shi tugenda, ariko umutima wanjye urambwira ati wowe genda, nimugera hepfo ukagera ahantu hari amazi uhita ujya mu mazi wiryamiremo. Nuko turamanuka gatoya, tukirenga umuhanda wo gato, ahita ahamagara bene wabo, arababwira ati yemwe, ati nimuze muntwaze. Yari yikoreye umutwaro, baraza baramutwaza. By'ukuri kubera ko hari mu ishyamba, uwamutwaje njye sinamubonye, naramwumvise gusa kubera ko hari mu ishyamba, hari na nijoro. Ariko yaramubajije, mwese ko hari umuntu uri hano ku muhanda ushaka ko tumucumbikira, muramwemera? Anya ntega amatwi ngo numve yuko wenda avuga ati ni umugore, ni umukobwa, ni iki. Numva nabibajije. Aravuga ati genda umuzane tumucumbikire. Ariko by'ukuri twari kumwe. Turamanuka rero, tugeze hepfo gatoya, wa undi mugenzi wo urumva yaravudutse arigendera. Ngiye kubona mbona wa mugabo arampindukiranye, arambwira ati ndagufasha. Ndamubwira nti reka nkubwire, nta muntu ujya umfata. Ati ni nta muntu ujya umfata. Ndamuvuma, ndavuga nti ndakuvumye mu izina rya Yesu w'i Nazareti, ntuzabaze gihe ntago njya mfatwa, ndi umukozi w'Imana. Yaratitiye, ndavuga nti nari nangaye ibyo muncumbikiramo, ni pu nigenda. Noneho nzamutse ahita mfata igitenge, arambwira ati rwose, ati mbabarira, ati mbabarira rwose, ati ngwino tugucumbikire, ndavande wacu tugende. Numva nyine mawutware bwo kumutegeka ngo tugende. Turamanuka rero tugera hahandi aho bacumbitse, nsanga n'abagabo batatu. Ndavuga nti ngaho re, Satani arambwira turapfuye, abagabo batatu koko, uri umugore umwe, urumva bishoboka? Ndavuga nti kabisa nagiye cyara kubuza. Ariko barambwira ati ngwino wote, bari bacanye umuriro mwinshi. Ndavani hoya nguma hanze. Ndavuga nti ariko ndaza kugenda buhoro njye mu mazi bambure. Ngiye kumva numva muri gihe hazamutsemo indirimbo. Yesu nashimwe cyane. Muri gihe hazamukamo indirimbo ya 207 mu gitabo cyo gushimisha Imana, iravuga ngo watinyutse ibyago byose naza kurikira umwami Yesu. Noneho ntangira ndirimba mu mutima nyine ngo batanyumva. Noneho birangira numvise bye nashwanyutse, ndasandara ndaririmba cyane, mvuga indimi ndazimanuka, ibyo iby'indimi birahagarara, ndasenga, ndavuga n'abadayimoni bose bari muri iri shyamba, mwese nindabaziritse aho muri, nindabaziritse Satani hari hose, ndamucecekesheje. Ndangije gusenga numva mpawe izindi mbaraga, mva muri yambeho ndinjira, yicana nabo kuri wa muriro. None umwe aravuga ati yewe baranangaburiye. Umwe aravuga ati yewe atereka tugusasire, atereka nsasire umushyitsi, ati ndabona bwije. Urumva ko ari akantu nyine bagondagonze ku kiraro bararamo. Nuko agiye kunsasira, undi aravuga ati wikwiri gusasa buno buriri ni bunini, turaburaraho twese. Mpita mvuga ni ndabaziritse kandi mu izina rya Yesu. Baratereka musasire da, bahita bansasira inyuma y'umuriro. Ndagenda ndaryama, ngiye kuryama ndongera ndasenga, ndavuga ndi dayimoni zose muri iri shyamba ndaziziritse, uhereye kuzira aha ngaha n'iziri hanze. Ndaryama. Yesu nashimwe cyane, nkunda Yesu cyane. Yesu yaduhaye ubutware bwo gutegeka. Haleluya. Nta mpamvu yo gutinya Satani. Satani yaratsinzwe n'imigambi ye yose. Ndagira nkumenyeshe ngo nujya ubona uhuye n'ibikomeye, ukabuza ko nta kintu cyugutandukanya n'Imana, ujye wizera ko hari imbaraga zikurwanirira. Yesu nahabwe icyubahiro. Nararyamye rero, nkangutse hahandi umukristo akanguka gusenga saa 9, sanga abagabo barimo baravuga ishapuri.
by'ukuri nta shapure nabonanye, ariko nasanze barimo bayivuga, nimba barayivugaga mu kanwa ntabwo mbizigeze, ntabwo nigeze mvuga ishapure. Numva bavuze ishapure baro, nimba barayisubiyemo nabwo barayitinzemo, tutongera ndisinzirira. Noneho nkangutse ndabatanga ndasenga, maze gusenga bahita babaduka barongera bavuga ishapure. Noneho barangiye ndabategereza bararangiza, noneho ndahaguruka ndakenyera neza, ndabasezera ndavuga nti mwakoze kunshumbikira, Imana yo mu ijuru ibaho umugisha. Barambwira ati wa mugore Imana iduha umugisha ne, bati Imana y'abapanikote n'ahandi. Ndavuga ni kubera iki? Atukarana n'abagabo batatu muri iri shyamba, muri iki gihuru batagira abagore, ukazana kutubwira ngo Imana iduha umugisha. Ati Imana yanyu. Ndavuga nerega Yesu ni muzima. Banatambuka ndagenda, mbona umwe yankurikiye, mpitangira gutya ndakuziritse. Buriya rero ibintu by'abarokore birakora, ibintu byose werekejeho uvuga izina rya Yesu biremera, burya turazirika kandi bikemera. Yesu nahabwa icyubahiro. Ndavuga ndakuziritse. Ahita avuga ati yewe, ati wayobye, ati dore inzira ngiyi hino ahangaha, ati kugeza ku muhanda. Ngaruka mu nzira rero, nuko ndiruka nkajya mu muhanda, ndakomeza njya gusenga. Aho rero mbona imbaraga z'Imana. Imana yacu iba hamwe natwe. Icyakora ushobora kubura ubwenge, ari wowe wabyishyizemo, wahura n'akaga, ariko gihe nari ngiye gusenga nta kindi kintu nari ndarikiye. Imana inyereka imbaraga zayo. Yesu nashimwe cyane. Njya mbabwire ngo ku Mana yacu hari imbaraga. Amen. Amen. Numvise rero ko nakijwe ndi umugore utagira umugabo, ntangira gusenga Imana itangira kumbwira ko izampa umugabo. Rero ngiye nakijijwe nzi ko ngiye gukorera Imana, narwagiye nta mugore nigeze mbona ashyingirwa, ngiye gukorera Imana nzaruhuke Yesu aje, cyangwa se mfuye njye mu ijuru. Niko nakijijwe ntekereza. Nagiye mpura n'abantu bambwira bati shyingire, nta mugore ushyingirwa, ukijijwe uri muto. Nakijijwe mfite imyaka 19, nta mugore ushyingirwa, ntawe wari wabona. None rero ishyingire, uzaza n'umugabo, noneho mu rusengero bagushyingire. Ariko by'ukuri kubera ko nari nakijijwe mpabwa imbaraga nyinshi, ntabwo nigeze numva nakwishingira, ahubwo numvise ntegereje ko wenda Yesu azaza. Murabizi ko uyu muntu afite n'ububyutse aba yumva Yesu azaza ejo. Numvaga rero Yesu azaza agasanga ndi mu ibyo bihe byo gusenga. Yesu atugire neza. Narakijwe kandi ndasenga ku buryo namaze umwaka n'igice narara mu nzu, ndara mu rusengero, ndara mu butayu, ndara mu byumba by'amasengesho. Kumvaga mbese ijoro ryose nkumva ari amasengesho. Ibyo nakoraga nabikoraga ku manywa, ubundi nkumva nasenga gusa. Yesu nashimwe cyane. Rero igihe cyaje kugera ndi mu cyumba cy'amasengesho, Imana itangira kumbwira rero muzi ko Imana ivuga, Imana yacu itanga amasezerano. Ubwo ninjiye mu masezerano rero, Imana itangira kumpa amasezerano, irambwira iti Foromina nzakugirira neza. By'ukuri nta neza. Icyo gihe abapanikoti cyangwa se abantu bakijijwe ntabwo nari nabona wenda abantu bagiriwe neza. Hakizwaga abantu b'abanyamibabaro, abantu b'abasazi, abantu batagiraho kuba nka Foromina, abantu byacanze, abo nibo bajyaga bakizwa bakaza mu gakiza. Nari narabona rero umuntu wenda ufatika uza mu gakiza. Ikindi cya kabiri, icyo gihe iyo umuntu yakizwaga yumvaga anyuzwa no kuba ari mu mwuka, ibindi ntibimurebe. Rero ntangira kumva Imana imbwira ngo izangirira neza by'ukuri, ariko ntabwo nabishyikiraga. Ariko ndibuka umunsi umwe ndi mu cyumba cy'amasengesho, umuhanuzi ajya mu mwuka aravuga, tumva uko Uwiteka avuze, nta kigabo kitagira ikigore, nta n'ikigore kitagira ikigabo. Ndavuga nubwo Imana ivuze iki, bati Imana izaguha umugabo. Ngaho rero numva nabwo ntabwo bimfasheho cyane. Rero igihe cyarageze ndasabwa, ndashyingirwa. Yesu nashimwe. Nasabwe rero mu bintu bikomeye. Kano kantu sinareka kukababwira, nabwo ukuntu habaye imbaraga z'Imana. Urumva nakirijwe Cyangugu, nyuma ngaruka iwacu. Nje iwacu nyine mura n'ibigeragezo bikomeye. Urumva n'ubundi nahavuye banyanga. Nagarutse rero n'ubundi ninjira mu bigeragezo, noneho bambwira bati wamenye ibanga ko nari naramenye ibanga rya Nyabingi, aho ntazi ubuhamya ibintu byose nkabivuga. Ni iwacu barambandishije kandi bari barambwira ati nubivuga ururimi ruzasohoka. Ntegereza ko rusohoka ndaheba. Birangira rero noneho rwa rwango banyangaga hikubyemo nk'inshuro zingahe.
naraje rero iwacu banyicisha inzara, ubu ndi umugore wishwe n'inzara byatari, inzara yaranyishe mama agateka akagabura abandi bana ajya akabinyima, ariko ngasenga, narasengaga rero nkajya mu mwuka nkavuga indimi, papa akajya avuga ati ariko uyu ni nyiragwizara, uyu niwe nabyaye, mbese akabonana nanjye ubwanjye narahindutse. Narasengaga ku buryo hari igihe mama yigeze abwira umuntu ati jyewe arasenga ati ibintu byose byo mu nzu bigahungabana. Yesu nahabwe icyubahiro. Rero nkatungwa n'amasengesho, igihe kiragera Imana ikoresha abantu. Hari urugo rumwe bajyaga bampa ibiryo, twahura tuhuriye muri repetition ngasanga banzaniye nk'ibijumba byokeje, ubwo nkabirya nkazongera kurya, ejo ngarutse wenda ejo bundi ngarutse muri repetition nazerekeza kwa pasiteri ngasanga bambikiye utujumba wenda nko mu kaba, iyo baryaga buri gihe bashyiraga utuntu mu kabati bati wenda Flomina yanyura ahangaha kubera inzara. Rero ubwo buzima mubamo igihe kinini, nkaba mu rugo nta mama ntamvugisha, nta muntu mvugisha, nta muvandimwe mvugisha, kandi nkabwiriza ubutumwa bwiza abantu benshi bakihana, mbwiriza ubutumwa bwiza. Iwacu havuka insengero, ubu ngubu iyo ngeze iwacu aho mvuka kuri paruwase jye banyita umushumba wabo, nabigishije gusenga, nzana ibintu byo gusenga iwacu, nsengera abasazi aho ngaho, noneho nkigisha abantu gusenga. Uwo nigishije gusenga hakaba igihe kigera akaba n'umushumba. Yesu atugire neza. Benshi n'abashumba iwacu nabwirije ubutumwa bwiza mbigisha no gusenga. Nkora umurimo rero, nkashinga icyumba cy'amasengesho hariya kikazarangira kibyaye urusengero. Ndibuka igihe kimwe nashinze icyumba cy'amasengesho ahantu nsengera umusore umwe wari umusazi, yari umusazi yiga seminari. Noneho rero arasara, abapadiri bamuha imfashanyo yo kujya mu bapfumu. Noneho rero ari mu bapfumu niho twamenyanye, ntangira kumusengera arakira. Akize mpita amashyira icyumba cy'amasengesho iwabo. Nyimara kucyashyira ahita agura ikibanza yubaka urusengero ahantu. Ubu ni paruwasi ikomeye, ariyo paruwasi bita paruwasi ya Gasarenda. Yesu nashimwe cyane. Ubu rero uwo nasengeraga ari umusazi, ubu ni pasiteri, ubu ni umupasiteri. Imana itugire neza. Rero iwacu mbwiriza ubutumwa, mbyara imidugudu myinshi, nashyiraga icyumba cy'amasengesho hariya kikazabyara urusengero, nkashyira ikindi hariya kikazabyara urusengero. Umunsi umwe rero nagiye mu isoko, hanyuma ngeze mu isoko mbwiriza ubutumwa mu isoko. Mbwiriza ubutumwa mu isoko, nari naramenye gusoma, buriya ntabwo nari nize, sinigeze ngera mu ishuri n'umunsi umwe. Mu masezerano Imana yampaye bwa mbere, iriya mbere ni ukumenya gusoma. Rero nagiye mu isoko, naramenye gusoma, namenye gusoma muri 88 mu ijoro rya Pentecote. Nari maze icyumweru nsengera umusazi, hanyuma abadayimoni bamuvuyemo, njya mu cyumba shima Imana. Bihurana nuko mfite ivugabutumwa, navugaga ubutumwa rero ntazi gusoma, nkabwira umuntu akansomera aho numvise ijambo ryamfashije. Ndangiza rero uwo munsi dukubitana nuko mfite ivugabutumwa, njya kuvuga ubutumwa. Mpageze aho mvuga ubutumwa nsanga banyiteguye na wa muntu twajyanye, dushima Imana ko abadayimoni bari bamuvuyemo, abatizwa mu mwuka wera, dushima Imana igitangaza Imana yakoze. Birangira rero banyeretse aho ndyama, banteguriye mpasanga Bibiliya rero mpita nyibumbura ndayisoma. Bwacyaga ari kuri Pentecote, uko niko nasomye Bibiliya. Igitangaza rero cy'Imana, murumva ko nifite amasezerano y'uko Imana izankoresha ibyo butware. Natangiye rero gusoma ntazi ibyo ndi gusoma, ariko mbona ndabumbuye ndasomye ijambo rimwe, nirukanka nsanga nyir'urugo ntisobanurire ibi nsomye nibyo, ati nibyo. None se nuzi gusoma ni nabyo nzaravuga turabeshya uzi gusoma, ahubwo wenda nuko nta Bibiliya ugira. Bibiliya rero icyo gihe yaranahendaga, yaguraga amafaranga 300 cyangwa 250, ariko ntaho nari kuyakura. Icyo gihe naho nari 250 nayo nari kubona. Hanyuma rero nasomye Bibiliya ndangiza. Mushobora kuvuga ati wenda murabizi ko dufite abavuga butumwa muri iki gihe bagerageza bakongeraho n'izindi nkuru. Rero ntabwo nakongeraho inkuru,
ntabwo nakongera indi nkuru. Ubu tuvuga nanzi gusoma ibintu byose ndabizi, bya WhatsApp ndabizi, unyandikiye ndabisoma sinagusubiza. Cyakora haje iterambere ubusigaye ngusubiza kuri audio, urumva ni igitangaza. Ariko sinzi kwandika, ubu sinzi kwandika n'inyuguti imwe muri iyi telefone yanjye. Ubu nomero zawe uzimaye mpita nkubwira ndishyiramo izina ryo zikwisoma, abantu bose ndabazi, ariko sinakwandika izina ryawe muri telefone yanjye. Reka da, ariko nzi gusoma. Unanyandikiye ubu maye urwandiko narusoma, ariko nta kwandika ntabyo nzi. Yesu natugirire neza. Rero naratangaye cyane, ndashima Imana cyane ko Imana ibyo yambwiye yabikoze. Gihe cyarageze njya mu isoko, ngeze mu isoko masanga abanyesoko nyine harimo umunyesoko umwe uri mu isoko umwe tuziranye dusengana mu cyumba. Nari mvurnye muri iyo minsi, ndamubwira nje kubwiriza ubutumwa hano mu isoko njyanye Bibiliya. Arambwira ati ariko hano hari umuntu watunaniye, reka tumukuzanira bari ubwiriza. Bazana rero umuntu nabonaga umeze nk'umusaza nawe wambaye ibirenge, ndumva rero nambaye udukweto kuva umunsi mbatizwa sinongeye kubura inkweto. Araza ageze imbere yanjye ntangira kumubwiriza, ararimo anywa itabi, mubwira ko Yesu agira neza. Arambwira ati iyo umuntu yihanye nyuma yo kuyana nta kibazo cyaba nabana nacyo. Arambwira ati noneho nimba ari byo, ati ku cyumweru nzaza mu rusengero. Ku cyumweru yaje mu rusengero, yari yambaye ipantaro iriho ibiraka ntazo umubare, yambaye ikipira gifite ikigofero, hano ikiboko cyarasadutsemo kabiri, kirepe kimwe baragishamo barakijugunya. Ngiye kubona mbona yinjiye mu rusengero ari byo yambaye n'ibirenge. Ntangira kwibaza, ndi muri korali na vakomana, uyu muntu yaba ari umukobwa cyangwa umugore nari kumuha umwenda, none ni umugabo. Ndabigenza mbese numva ngize akantu k'ipfuno. Hanyuma rero bahamagaye bihana, mbona wa muntu aje gupfukama ari hano. Dusohotse rero nasigaye mu rusengero nyine muri korali, ariko nsohotse ngeze mu muhanda sanga yicaye ku muhanda. Ndamusuhuza, ko wicaye? Arambwira ati nyine nanze kugusiga, ndashaka kugenda umbwira ibyo bintu byawe byo kwa Yesu. Nangira kumva umushiha, fasti abantu babona ndi kumwe n'umuntu umeze nk'umusazi, ariko mwibuke ko nanjye nakijijwe meze nk'umusazi. Urumva none nangira kwibaza abantu babona meze ndi kumwe n'uyu muntu usa cyabarabyiva, mbese nangira kumva akantu kubwibone kanje. Ariko kubera ko namubwirije ndavuga nteka mwerera imbuto, turamanukana. Agenda mbaze zo nkuru turinda tugera iwacu, noneho ndamusezera arakomeza. Ndamubwira niko ejo tugira amasengesho kuwa mbere hari icyumba dusengeramo hari hakurya. Nijoro rero nawe mbonaje mu cyumba cy'amasengesho kuwa mbere. Araza aratura ibyaha bye, amaze kwatura ndamusengera. Ariko ndebye ibintu yambaye nanjye mbona binteye isoni. Ndari mfite umupira w'imbeho nawumuha. Ndamubwira uyu mupira w'imbeho ujye wambara uje gusenga. Ati kuwa mbere reka rero ku cyumweru gitaha saa 12 abageze iwacu. Asange ndimo ndakubura mu hagati baricara, njya muri dushe yicaye, ndangije turazamukana, genda mbaza ibibazo byo mu gakiza, ngenda mubwira. Twinjira mu rusengero, dusohotse nabwo aranegereza. Urumva yaje yambaye n'umupira namuhaye. Hashize ibyumweru 2 rero Imana irambwira ati ngiye kumva numvishwe. Rambwiye ngo Foromina n'abandi karame. Rambwiye ati rero uriya muntu wabwirije ubutumwa niwe mugabo wawe. Ndavuga nditoka dayimoni mu izina rya Yesu. Ndi umukristo, mbese ntangira guha Satani ubuhamya n'abandi ngewe ndakijijwe, ndi umukristo, nararirya abagabo mfite, witonde Satani. Urumva nyine Imana iranyihorera.